bakurikije mwese rero mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV z'uyu wa gatandatu tariki ya mbere z'ukwezi kwa kane birumvikana cyangwa se mata ubwo rero tukomeza kubifuriza igitondo cyiza no gatandatu mwiza abadive abadivantiste birumvikana komeze mugire isabato nziza n'umutima weze hanyuma rero nabari kutegurejo kuzajya mu misa ndetse n'ari masengesho atandukanye namwe mukomeze mushyireho umwete kabisa munasengere isi yose ndetse n'abagenzi banyu muri rusange birumvikana hanyuma rero kambabwire ko twamaze kugera muri sports zone nyuma gahunda zindi zabanje mu gitondo anaho kandi tuba tugomba kubanziriza iziza kudukurikira birumvikana z'uyu wa gatandatu wose hanyuma rero mushaka kudukurikira munyuze kuri Canal Plus ni chaîne ya 1388 naho kandi kuri Star Times ushobora guswitchinga ku 104 aho ngaho budufite neza cyane kuri website yacu BTN TV BTN na kadomorwa naho tuba turiho aho kuri front page hejuru yitubona sinyari kwereka ko BTN iri live hanyuma kandi ibindi biganiro ndetse na gahunda zindi zose ziba zigaragara kuri channel yacu YouTube ya BTN TV Rwanda anaho kandi ushobora guca kuri Facebook page yacu ni BTN TV Rwanda n'undi anaho tuba turiho website y'amakuru bariho kabisa hanyuma kandi anaho kutubwira ko kuri application ya BTN TV Rwanda naho gahunda zose ziba ziriho anako mubwira ko rero ushobora kandi no kuduhamagara kuri 0786 686 500 birumvikana ni 0786 682 853 aho ngaho uba udufite neza cyane muri studio rero kumwe na mugenzi wanjye Serge nk'ibisanzwe kahita ari bimeze bite fresh wa gatanu waro nuko mvuze ko kahita ari wikanga oh yes nese siko nitwa ara kanu nabonye mu gitondo postinze mu gitondo sa uwa postinze kavuga ngo kavuga ngo amene 16 chaises chez Serge wakabonye buka wapi oya reka ndee ntako nabonye ba naga postinze sa 12:33 kavuga ngo cherche 16 chaises chez Serge cherche 16 chaises chez Serge ushaka kwisubiramo inshuro eshatu wihuta oya cherche 16 chaises chez Serge cherche 16 chaises chez Serge cherche 16 chaises chez Serge ntabwo wabisubiramo kabiri ahubwo uvuge inshuro eshatu cherche 16 chaises chez Serge cherche 16 ubwo abadukurikiye aho uri hose subiramo aya magambo cherche seze sheze kandi nanga kiro kwishatse umuntu dukurikira imbuga nkora ya baga zacu atubwire atwerereze ijwi gato tukurikira kandi nanga kiro nanga no no twumvisha abantu babisubira ubisubira mu cyure shatu twoherereje sherisheshe seze sheze sheze anyway turi kwa gatandatu turi kwa gatandatu birumvikana hanyuma rero kugucya gahunda kandi rwose narebe kabisa umuriro ntanga postinga nanjye kabisa ubundi basome boherezijwe mbabwire boherezijwe none twumva uburyo ki babisoma babisubiramo cyane kabisa ubwo rero ni gutyo gahunda zifashe kabisa ariko nizere ko weekend ari fresh kwa gatanu nizere ko byagenze neza umunsi wa gatanu nuwa gatandatu ukaba utangiye neza utangiye saa sita z'ijoro njye nta kibazo nizere ko utangiye neza kuva ubundi nameze neza ntushobora kumbona ncaracara hano ndakuzi ubwo ndabwira abatakuzi uko nyenda kuzi cyane numva nari tayari sinshobora urumva ngo rero ni gutyo gahunda ziba zifashe nabwira ko turi kumwe n'abafatanya kuri batandukanye barimo ji ya sana mu gakombe turi kumwe na Gorilla Games turi kumwe na Intra Coffee turi kumwe na Rwanda Form turi kumwe na Nziza View Guest House tukaba kandi kumwe na Nobilis Jean ndetse hajya indi bivukana yitwa Nobilis Sentinelo Sentinelo hanyuma kandi turi kumwe na Matera Dodoma ndetse na Canal Plus zo kubera ku mukino wa Liverpool ndetse n'ikipe ya Manchester City mukanya rwose rurambikana mukanya kabisa ahubwo reka mbarebere chaîne nyirizina Canal Plus Sport kanga Canal Plus Sport gatatu si gatatu nako nabatari gatatu sure Canal Plus Sport gatatu nihica cyane ni kuri kane ndebe abantu bashaka kureba match ya Manchester City na Liverpool gatatu cyangwa kane mwe muri aho Premier League ni ukunda gusa nyuma rero kuri gahunda hano barakwereka ko ari Canal Plus Sport ya gatatu guhera saa saba GMT ubwo ni sangahe saa saba n'igice si ubwo si ubwo match iri bube
kuri kanari berekana GMT rega bashyiraho GMT ubwo berekana GMT cyangwa kanari berekana amasaha GMT bashyizo sangape sasaba n'igice bwa bari saa 9 n'igice ako siko nta rinzi premier gitangira saa 9 n'igice ako nibyo twa sasaba n'igice nyamara ndigiye ni kanari plus yizo kanari plus yo mu Rwanda iyi ni ngiyo ari schedule mpuza mahanga Kanari ikoresha GMT. Nasije ko narebya ntamwe mbirebera isaha zanya zo ngasari. Kuri Ivoire Prisis. Kanze ndaje ndebe. Kanari Prispor Manchester City na Liverpool. Hari ya Etihad Stadium ku isaha ay ntabwo Manchester United niyo nguyeho. Urumva? Bifana kubi kabisa. Ni saa 7 n'igice. Bashyizeho ni grafiko yo mu Rwanda. Ni grafiko yo mu Rwanda numva ari saa 7 n'igice kabisa ikipe ya Manchester City na Liverpool kuri Canal Plus Sport gatatu. Twari dukomeje ko turi kumwe na Canal Plus birumvikana muri iki kiganiro. Hanyuma mbere ko tutangira ikiganiro cyacu Serge Banza tubwire kuri gahunda ya Jiasana bimeze bite. Amafaranga 200 yonyine naza gutuma yumwera Jiasana kandi ubuzima bwawe buze kugenda neza hamwe na Jiasana. Hanyuma rero nuramuka ugiye mu maduka, mu mahoteli, mu makartie, mu mabutike, mu makantine, mu tubari ahantu hose uraza gusangura amafaranga 200 n'ubundi uraza kwitira ngo ubwo rwose ushaka yaba ji iyumwe ikoze mu mwembe, yabikoze muri pomme ndetse yabikoze no mu icunga. Zose nuramuka unaziteranyijeho araza kuza indi ya kane ariko tongeramo inkeri ufata izo ngizo zose ziteranye mu mafaranga 200 gusa ibintu bikagenda neza cyane rero hamwe na ji ya sana mu gakombe hanyuma rero mbere yuko dutangira iki kiganiro hari akantu nabateguriye kameze ku ruhande rumwe karasirije ko kandi ku rundi ruhande karatangaje na amakarita y'umutuku yatanzwe mu bihe bitandukanye ariko gatangwa mu gihe gito cyane kitari munsi y'iminota kitari hejuru y'iminota Donc umukinyi akigira mu kibuga direct. Direct. Aksimwe byiri. Red card. Straight nyine ugahita uyibona. Ubwo rero Muse Ferdinand natuzanire amakarita y'imituku yihuse cyane muri football. Tubanze tuyarebe.
nyo bita red card uryivugize ubuhuha birarenze urumunyi ziratanye yeah no bgati ndakwica rwose Sergio Ramos ngumbye ati merci bien akoze nabikoze mbizi murakoze cyane yeah asambwira ati urakoze cyane kabisa hanyuma rero ni gutyo byari byifashe n'amakarita y'imituku yagiye aboneka hadashize agahegato rwose match mukinyi bageze mu kibuga swate mu ugiye musimbu ugiye musimbu cyangwa se mugiye mu cyangwa se mutangiye match cyangwa mugiye mu kice cya kabiri action ya mbere ugahita ubona umutuku direct ikosa rya mbere ugahita ubona rero nimeje mu muntu mukinyi abonyeka itukura n'umukagira ngo wenda ngo ni gitangaza ngo yibonye ku munota wa mbere ngo urugikubita eh urumva ngo ngikipe ngo musifuze ngo ara ubonye abantu bataze makita 3 hari akwa baroteri 3 mbere ko tugera kuri kwa zira 5 urumva ngo umukinyi yakoreye undi kosa undi nawe araza ayungamo aravuga turi mwese musohokana ubwo amakarita 3 ikibi ngasohora babiri ndi gasohora umwe ubwo ikibuga cyagisigaye mu makinyi 19 urumva hanyuma rero nigushye byari byifasha hanyuma ku munsi w'ejo nibwo hakinwaga umunsi yatanye mu munsi wa 25 shampiyona hanyuma rero duhere I Bugesera ni haberaga match ya Gorilla ndetse na Sunrise hariya kuri stade ya Bugesera gitego kimwe kuri kimwe ikipe ya Gorilla ikomeza kwizirika ku makipe mu buryo bugiye butandukanye Serge Gorilla ku munsi w'ejo yagaragaje ko ari ikipe imaze kuba donc imaze kuba ikipe noneho yatangiye nabi itangira ubona ko nyine gakina ariko kabona nta bitego biri kuboneka ariko uyu munsi irakina na kimwe yatsinzwe ikakishyura cyangwa icyo yatsinze bakakishyura ariko ntuzi kongeramo ikindi ikipe ya Gorilla ikintu cya mbere ubu noneho kano kanya ifite uretse no kuba ifite abakinnyi bamaranye igihe bamwe muri ba Simeo banshimiye Tarsisi ba Kabange ba Karima Eric bagiye bongeramo nyine nuza umutoza yazanye ari nawe ngiye guhita mvugaho cyane cyane umutoza w'ikipe ya Gorilla ni umutoza Gatera Musa ngira ngo yakunze kugaragara toza amakipe y'abana kenshi ariko ajya muri espoir akijya muri espoir agiye kumwanya yaje kumwanya wa gatatu aza kumwanya wa gatatu muri cyanya cya covid muri shampiyona y'amatsinda bivaho araza n'ubundi akomeza kwitwara neza ku ikipe baba baramwirukanye noneho sasa bamwirukanye n'ubundi deal yamaze kurangira ko agomba kuza gutoza Gorilla ni umutoza mwiza ngira ngo urugeye n'abiyano n'abakinyi afite abakinyi bato jinase bakinyi bakiri batoya n'umwongeramo abanyamahanga afite niba abanyamahanga twebwe tuvuga ko mu Rwanda kenshi haza abanyamahanga baba kenshi bakinira ku mvune cyangwa se bakuze ariko mu kipe ya Gorilla siko bimeze umukinyi Kamara n'uyu mukinyi ya Deshola n'umukinyi Badula n'abakinyi avuga ko n'abakinyi ukabona ko ari abakinyi b'abanyamahanga yego banze baje cyo gukora ntabwo ari abakinyi bari ku rwego nyine rw'izina rya Gorilla ikindi kintu bari ku rwego rwa championnat turari mu Rwanda yego icyo kintu saba kinyi uvuga ngo wenda ngo ni ibikoko yego ariko umusaruro barutangaye ariko ni umukinnyi ikipe yose iribuze kujya guhura nawe bari buze umutoza iribuze kubwira adversaire iribuze kubwira ekipa avuga ati nimero zirindwi rwa Gorilla nimero icyenda wa Gorilla yego muze kumwitondera noneho cyeje kintu ubwongera abakinnyi byanze bikunze kuri match zose ibi ya Rayo ibi ya Aperi ibi ya Sunrise ibi ya Rwamagana ibi ya Espoir ni umukinnyi uri buze ku Delange nongera Tarsisi ukongera Simeo ufite akanyamuneza kuko arimo arahamagarwa mu ikipe y'igihugu anyina ari ubambere ahamagawe ukongeraho wa Jihad ukongeraho uno musore Kabange yego ukongeraho Karima wagaragaye muri Espoir arimo arakina neza akanaza akaba arimo aritwara neza urukumva none wongeraho uno mujene witwa Didier ubungu kano kanya kabanga ari gukina muri ati ejo yanagonganye na babu wabi ibindi bibazo watanze asiste umusore twa nshuti Didier wari no kubwira ngo turutse muri the winners ubundi akenga muri ati umusore ubungu wamushyize kuri kabiri n'abakinnyi bakiri batoya nongeraho jenasi nongeraho abakinnyi b'abanyamahanga ukongeraho n'umutoza mwiza biraza gutanga akazi gakomeye ku ikipe yose izajya ihura na Gorilla ni ikipe imaze kumenyera shampiyona icyo ni icya mbere ni ikipe y'abakinnyi bamaze kumenyerana icyo ni cya kabiri ni ikipe imaze kugira umutoza mwiza icyo ni cya gatatu ikindi kandi ni ikipe ifite ubuyobozi bwiza icyo ni cya kane ikindi none ni ikipe ifite abasore bakiri bato uri umunyamahanga uri n'umunyarwanda bose ni ikipe y'abakinnyi bakiri bato ubundi Gorilla yabanje guhura n'ikibazo mu kuzamuka kwayo uribuka ko umwaka wa mbere yaguze abanyayisi umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu umwaka wabo wa mbere bari baje kumanuka kwa Sunrise ibitego bibiri kuri kimwe wa mbere n'uwa kabiri bagize ikibazo baguraga abakinnyi b'abanyamahanga benshi
benshi no no bamwe bakabapfira ubusa bamwe bahagera ntibaba na license kuva ati wowe na license twagwa rwose rwose bakaguma aho ngaho ba donc yazabonye cyo gutagata ariko nyuma yaho bagiye bikosora ugiye bara umukinyi witwaga wari ufite ordinaire yitwaga Cisse umunyamaro cyane muri median amusaro yatanze wapi bageze kugira abakinyi hafi 15 babanyamahanga ugasanga bafite license z'abakinyi nka batatu cyangwa bane abandi byaranze kandi baramaze no kubishyura bamwe kandi byibuka bamwe bavuye muri za Guinea abandi bavaza Nigeria baje ari abakinyi benshi ari umufungo ariko bibaje ariko kandi bavuze abanyamahanga batanu umuzamu na Deschola ni Kamara uyu ngwa sinzi igitego yitwa Kamara yego na numero 10 urukumva ndetse na duro abanyamahanga batanu bafite kandi batanu barahagije mu ikipe nka Gorilla rero Gorilla yishyura igitego yishyura igitego cyiza cyane urumva rero Gorilla ubona ko kirugenda n'abanyamahanga rero yari kimitirije muri iyi minsi ubona ko bagize bashushe naho nyine bigira ku makosa bakoze bituma rero uyu munsi ikipe ya Gorilla ifite ukuntu ihagaze muri shampiyona kandi ngo n'ikindi kintu ndo kubwira abantu sibyo aba bakinyo se mu ikipe ya Gorilla bose ntanumwe umaze imyaka uri munsi imyaka itatu atarimo arakina umupira w'amaguru keretse uyu ngu Didier mu mwaka wa kabiri arimo arakina umupira w'amaguru apa nibyo kuvuga ngo ni umwaka wa kabiri muri shampiyona ni umwaka wa kabiri arimo arakina umupira w'amaguru ubundi yakinaga mu bakinnyi bakiri batoye bakoze test muri The Winners ikiza ikijyamo urikumva bamufatanye no kuvuga ngo ni umwana wacu tugiye kuzamuka wakora imyitozo nk'umujeje ukeneye kuzamuka ajya muri Axe ya The Winners umukino umwe wonyine umukinnyi umwe wonyine wahise umwemera ko agomba kuba umukinnyi ugomba guhora amara umwaka umwe muri The Winners de nubwo ari muri Gorilla umwaka wa kabiri niwe mukinnyi wenyine ukinnye mu ikipe ya Gorilla umaze imyaka mike arimo arakina umupira w'amaguru ariko ufata akabanga urebe igihe yamaze mu ntare uzi ko ubungubu Gorilla kugira ngo urebe ukuntu imihagaze neza kugeza amagingo ifite amasomo 32 iri ku mwanya wa 9 nivanga amakipe ayiri imbere ni mukuru ifite 32 polisi ifite 36 Gasogi ifite 37 AS Kigali ya 4 ifite 39 ngo ikipe ya Gorilla uyu munsi amakipe ayiri imbere kugeza ku ikipe ya gatandatu harimo difference y'amanota 4 difference y'amanota kandi ngo harimo Tenseri na Mukura na polisi itabayizeye kuri bukora kwa riyo uvuga ngo icyo gihe birakwereka ko Gorilla uburyo ihagaze neza kurusha Sunrise yigeze kubaho ari ya ni Maria 8 Sunrise igeze kuba ari ya 8 ikintu ngo aya manota ifite agaragaza Gorilla ari ikipe iyi muri phase rito cyangwa se mu buryo uyu mwaka bya bindi bavugaga noneho byo kuvuga ngo nimba yinjije igitego nayo uyinjije igitego nera kikwishyura ndebe umwe ndabiteguye nta mwe ndagitego na kimwe irimo Gorilla kandi igitego izigaga Gorilla ifite ni cup 0-0 bya bindi niyo kuvuga ngo igitsinda ariko nacyo kigutsinda ubundi Gorilla yageze kubaho ikina neza ariko idatsinda ibitego igakina waza uri Rayon Sports mu gakina ta 85 78 ukayitsinda igitego cyangwa ukanayitsinda hakiri kare ukabishyiramo ariko igakina igakina yagiye izamuka gake gake abakinnyi bayo bakoraga difference bagenda bazamuka aho byagezeho wayitsinda bitatu gutsinda mu bibiri wayitsinda bibiri igashyiramo kimwe bigeze rero ishobora kumetiriza match ukabanza igitego ikazi kacyishyura mu gakino navuga ko rero ari ikipe ihagaze neza muri iminsi n'amanota ya 32 kabisa ikintu gore rimwe yarusha ama ekipe yose nubwo na Sunrise igifite ni umutoza ariko Sunrise ikintu iri kubura icyo gorera nyine iri kurusha izo ekipe ibyo kuri Sunrise twavuga kuri Gorilla Sunrise irazira iki Sunrise ikintu imira zira ni iki ngiki yego ifite ikintu amaze igiye muri shampiyona ariko sada njye njya nkunda kubivuga kenshi sibyo ntabwo ushaka kugira abakinnyi umunani muri cyo ntabwo ushaka kugira abakinnyi umunani mu ikipe yawe babanzamo bari hejuru y'imyaka 30 ngo umusaruro uko ushaka kubona subiramo imyaka ntabwo ushobora kubona abakinnyi umunani mu ikipe yawe babanzamo bari hejuru y'imyaka 30 ngo umusaruro uko ushaka kubona ari timu ya waze ntabwo bishoboka sada fata abakinnyi batanu bakuru sibyo fata batatu bakuru ariko waba nawe ufite experience fata Kawunga sibyo yego ufate Jihadi rucogoza urukumva ufate ubwo munyamahanga ndabaretse kubashyiramo munyamahanga nubwo bari mukuru ariko atavunitse bari muzima nta kibazo ufate ni Nibizi Vedaste yego wo madrede mugufi Vedaste ariko ni muto muzi ko 2016 kuri under 20 ya Batiste yagiye mu Misiri Zikaro watsinze igitego yari muri 2020 yari muri 2016 yari muri 2020 yari muri namutsinze yanje ubwo ngo turi muri 2023 haciye imyaka 7
27. Eh ntabwo ari miki. Kabanga afite imyaka 24. Ni captain ni vice captain cyangwa 27 nubwo bimaze kugeza gukina. Nubwo ugomba gukina umupira ukawuheza. Nyine nigende banakubwira fata kawunga fata Vedaste fata Jihad. Ubwo ariko niyo. Ubundi fata muri Mediano fata umukinyi abakinyi babiri bakuru. Nubundi ariko bimeze uyu munsi. Sibyo? Fata muri Axe ushyira umukinyi umwe. Niyo mpamvu ubona ko hagati mu kibuga bakunda gukoresha kawunga n'abanyamurango Moses n'abakinyi bato. Yego. Urabona ko ka balance nyine kazamo. Ariko iyo urebye effective yose. No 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 kindi kibazo kiribaze guhita kizamo. Abakinyi bose abakinyi bose abakinyi bari muri Axe ninde nande urabareba urasanga ari bakuru. Ni muri Axe Axe ya Sunrise ni n'abakambwe. Hanyuma uko kuri kabiri ni Meya yagiye. Sibyo? Gatatu ni ndende kavatini ninde? Oya kavatini nago ari gukina. Gatatu ni ndende. Bafite umuntu bita Prosper. Prosper no barimo arazamuka nawe. Ikindi kintu nago bafite umuzamu mwiza ukiri muto. Didier? Umunyarwanda uri kuzamuka sibyo? Noneho uratongeraho Baba Samson. Imvune zaramutwaye. Yego. Baba Samson yari ikintu. Buri munsi akinira ku mvune agenda acumbagira urabibona. Ashaka kujya muri duelle ya Face Mobiru. Arimo arakina wenyine. Ni na match bakinye ejo badafite seninga bavunitse. Icyo cyo nyine Sunrise ifite umutoza mwiza ariko abakinyi bayo n'abakinyi ubona yuko nyine baramura mu generation abakinyi bakiri bato kandi bafite imbaraga. Ariko Sunrise bakubwira ko nabo bifitemo ikibazo mindani. Nanone ikibazo cyabo bwite cy'abakinyi ndetse n'iwabo no mu nzu zabo bwite. N'iwabo mu rugo rwose. Urugo mu ngo zabo. Bakubwira ko ngo Sunrise abakinyi 11 babaza mu kibuga nyine babatitirire. Barindwi muri bafite ibibazo n'abagore babo. Bose ubwo ngubwo nimba barindwi muri bafite ibibazo n'abagore babo. Divorce ngo ziri gukoma. Byanze bikunze no muri staff ntabwo bashobora kubura mu mushahara. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. None ngo bakagira n'ikibazo ngo hari abakinnyi bumva ari aba komite kurusha uko baba ba staff technique. Hakaba n'abakinnyi bumva ko ntabwo kubyumva neza. Bumva nyine ko bagomba kumvira komite kurusha abatoza. Kurusha abatoza. Bivanga ni abakinnyi ba komite niko babyiga. Kandi none ikindi kintu ni makuru ahari. Staff y'ubwayo. Irumvira hejuru y'ubuyobozi ku rundi ruhande. Reka ku rundi ruhande staff ntabwo baba bari hejuru yabo. Ntabwo nyemeranya n'iyo mvugo ngurugero rworoshye kugira mwumvishe ko komite ya donc ya Sunrise iri hejuru ya staff technique. Ubu ndavuga umutoza mukuru n'umutoza wungirije ndetse n'abandi bose. Urabizi ko iminsi ishize ndagomba tugorora match ya Gorilla na Sunrise. Ubushize urazi ko bigeze guhanwa. Yaba Kanavaro ndetse na Seninga. Bahanwa iminsi ingahe? 15. Muganwa iminsi 15 bagarutse mu kazi hashize. Donc bagarutse iminsi 15 yarashize bavuga gute? Yaragarutse babungiza indi. Bavuga gute? Komite ivuga gute? Ngo babuze umwanya ngo twizwe twarabikinye hano. Bavuze ko ubuyobozi. Twarabikinye hano baravuze ngo komite ngo ntihembwa. Bavuze ko ugomba gufata umwanzuro atari kubona umwanya ngo aboneka ngo barifite izindi nshingano. Haciye iminsi itatu niba atari ibiri yahise asanga ati yaje. Rero kugira ngo koko fakti ihari igaragaza ko nyine biriya babishyira ngo Sunrise ngo abatoza ngo bari hejuru ya komite ntibibaho. Njyewe mfite imibare igaragaza ko ubwo bajyaga guhemba ubundi reka mubanze nkubaza uhagaritse umutoza iminsi 15 akaba yarakoze indi 15 ugiye kumuhemba wamuhemba ahemba iminsi 15 15 ahandi rero iyo uhagaritse umuntu yaramaze mu mategeko y'akazi apana ibi ngibi byo tuba dufindafinda byo mu Rwanda nyine usanga ibintu bicuramye aho umuntu ushobora gusiba umunsi umwe akazi agakota amafaranga y'iminsi 5 iyi nuvuga ngo mu mategeko y'umurimo uzacunge neza iyo wakoze iminsi 15 uwemerewe guhemba amafaranga yose warubize. Iyo akoze iminsi 15 iyo wayikoze niyo wayikoze 15 urugero ugeze mu kigo ku itariki 14 ugatangira gukora ku itariki 15 rotrant uhembwa yangana n'abandi amategeko y'umurimo ni kameze. Ba Seninga na Kanavaro bahembwa iminsi 17 ariko ikindi kintu kubera ko barahagaritswe iminsi iragera ariko gatanu hajyamo na weekend uburyo ubona ko uburyo ubona Seninga uburyo icyo gihe rero ntabwo tuvuge uhembwa miliyoni ebyiri bahagombera iminsi 17 uramutse ufite ubushobozi bwo ngo murayama yose ntiwabikora uburyo Seninga na Kanavaro bafashwe oya mbwira ari wowe ufite ubushobozi bavuga ngo nayo murayama ntiwabikora
wabikora so noneho umuntu rero ni gute wo umuntu yaba uri muri hejuru mu gufata ibyemezo cyangwa se mu rushije jambo agukorera ibintu nk'ibyo ngibyo gashaceka uburyo noneho uburyo ngiye mvuga ko staff ya Sunrise ishobora kwifita ijambo sibyo ninakomeye mu Rwanda mu gihugu cyacu wigeze ubone equipe uretse APLF wigeze ubone equipe ihagarika umuntu ikamugaru uretse APLF ntabwo biterwa nyine ubwo nuko bitarabaho ikintu cyo giye ari niki nuko bitarabaho se ikintu cyo giye ari niki ngiki nuko babona ko uwo muntu na agenda ushobora bicyozo muri equipe hano se twabisesenguye ubushize tuvuga tutese ko nyine nacyo ni ikibazo ubundi uri ikipe yagaze neza urukana umuntu uragari ko yari afite resultats nziza yatsinzwe na gasogi wari gutsinda utsinzwe na APR gutsinda utsinzwe na Rayon ni gasogi APR banganya na Musanze ni draw ya Musanze banganya na Musanze batsindwa na gasogi batsindwa na APR nyine cyo giye nawe nyine urumva nyine babagarutse mu makosa ni kigaragaza ni kigaragaza kuba no bantu ngo ni bagarutse umutoza bo muhagaritse mu mafuti ubu kintu kigaragara bakizi ikintu kigaragara bakizi ni bino ni birana ndimo ndavuga bashobora kuba baragaragaje ko bashaka kugejeje ya committee bakabwira ati mwe muri twerekwa tubire ko dufite ijambo uno bakata bicisha kugira ngo bizamenyekana nabi bakatambwira ati umusaruro si mwiza ariko mu kigaragara Sunrise byo amakipe abiri uko yahuye namwe mu makipe mu Rwanda afite abatoza beza pe namwe mu makipe mu Rwanda afite abatoza beza ariko utaha amakipe makuru oya bayatoze ngo sinatoje polisi yayitoje se byanyeze uzi ko umusaruro mwiza polisi yeruka ari wa Seninga ariko muri champion ikimara kubona umusaruro yabaye ya kabiri muri champion nta kibazo ikurikira APE ufite Mico na Dani na Mwaji oya yari ifite Mico Dani na Songaize Bamirafa Mohamed, yabanje yagize ikibazo kimvune akiza cyagera kuko nge ndabyibuka uwitwa Celestin ya benshi mvande mwara twa ukumva ndetse na Nzaro ya da benshi bwana kwera ratwa sene rero Seninga champion kimara kwanya yageze ku mwanya wa kabiri byagenze bite champion sezo yakurikije byabaye bindi niko kimwe bise bagenderera bajya muri apuri ndakubwiye ngo abatoza ni beza oya mu Rwanda umuneza mu Rwanda amakipe mu Rwanda nta muntu tozo ariko kumbira reba cyo kuna riryoshye riryoshye mu mizi ubuje kuri kugiye kongoboka yegiye gura nibaza ndabyenye ntabwo ari arabatoza hano mu Rwanda ariko kumbira ikintu kimwe ashaka gufata ikipe ibyimisha kayimana cyo mvuga abatoza impamvu bano batoza bano babanye ko nakizira babagirira mvuga abatoza abanyarwanda baba batoza mu equipe akaba meza baba bazi dressing room baba barayibayemo nabo babazi ubuzima babayemo bazi n'amakomite nimba primimaze ukwezi tarahabwa kandi bano bagenda bakina muri champion mu kwezi wo gukina imikino ine bagakina bagahora tsinze wenda tuvuge nka Kiyovu tsinze Gorilla urukumva mu kwezi kwa mbere kwa gatatu nako ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu bageze ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu prime ya Gorilla tarayibona dressing room afite uburyo ari bitwara musanze niyo kese bafite nyine niyo kese bafite kubera ko match y'umunsi wa 2023 umwaramu ntagaze ibyari byo ariko nkiriya musanzu yahaye maso ngo urebe nubwo yaba urukumva ntabwo yayibasha kubera ko dressing room arayiza ngo ati mwihangane ni perezida n'umuntu wacu harya ajya anaturwanaho akavuga ati mwihangane dukire tubwire perezida abishyurira amazu gatwe tubwire perezida agahita afata nka bamwe akacika isengani mu ryoshye nka bamwe mafite umuryango bafite abana bari kwiga muri secondaire cyangwa muri primaire wenda ubwo ati exam zigiye kugera agahamagara nka batanu muri bo avuga ati n'uwo perezida bano bafite ababyeyi bafite abana bari ku ishuri sibyo kandi bagiye muri exam minivani ziratangwa bose bose bayijana bishyure bishyure basi bibe bikemura bakine batuje icyo gihe bamwe bamwe bamukubakize kuri babandi bajya bagakinyi bato bito ngo tudukina umupira ibindi dutere ruhago kabisa ariko umukinnyi umutoza umunyamahanga atabwira ati ariko gize ikipe ni gutundi ikipe idahenda igatanga prime ahita yumva ari scandal ahita ashobora no kuba kapitani atari kuse ntabwo turi buze gutsinda turatsinda gute nta prime turatsinda gute mutari mu burabi ibyo musabwa niyo mpamvu n'imyitozo irimo irapfa uri kumva ariko umutoza w'umunyarwanda akubwira ati please kandi n'ikindi kintu
uzabicungure mutozo umunyamanga ntaje bicuti nabakinye oya nakazi muzwa nakazi ariko seninga usho gusanga ari gusangira na kawunga basangira ibiryo oya bari gusenga n'ubwo n'ubwo bari kubirwa nabice bari gusaba bari kuganira seninga ashobora gufata kanavaro agafatura mutozo w'abazamagiye twanda I'm going to go to the house. Kamugati se bimeze bite ko tuzatembera mu turi bantu twicara. Tujye kuzageza. Ntagira abantu bona n'abatoto abanyarwanda kazagatanga. Agatanya ukigana ko tuzo abanyarwanda kaza ariko se ninga abanyarwanda kaza aramuzi yabanye nawe giye kinina. Ntago yavi mugoye cyo giye. Ukahunga naho aramufite nabi tujye bayi mugoye. Ariko abatoza abanyarwanda pe ikintu cy'ambere barusha abatoza baba igihugu. Dressing room. Hakindi kintu no kumenya situation y'amakipe kuna mabara uburyo umuryo umuntu arimo aritwa situation nyina arimo avuga ati nginda menya uburyo nyikemura niyo mpamvu umubwiye ngo seninga sibyo gatera musa mwaka wa mbere yawushobora muri police cyangwa muri Kiyovu Sport cyangwa muri Rayon Sport yawushobora pe ariko mwaka wa kabiri byamugora ndabikubwiye yes ngaya nguko rero uyu munsi ni umunsi wa 25 no gukinga ariko ku munsi w'ejo ikipe ya Rutsiro yaragayitse itsinzwe rw'amagana igitego kimwe ku busa irubavu ariko ikipe ya Rutsiro yarangije umukino ari abakinnyi 10 niyo mpamvu nange kubwiye nyamara si yagayitse batwereke Rutsiro mukavura rwose nyamara si yagayitse Patrick Sadam ntabwo yagayitse mpamvu mvuga ngo ntiyagayitse nikubwiye Sadam ikipe itsinzwe Sadam ufite umwata kugutsinjira ibitego wawe Rutsiro yari suspendi. Sadam wewe wizeye ukuru Kristo. Ubu ni GS. Wizeye ukuru Kristo fu mu media dore. Hari imvura nyinshi. Uri kumva? Aho niyo bita Mutangana Derrick. Niyo kapita. No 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 tarungi ikintu kimwe. Sibyo? Wizeye ukuru Kristo fe. Mu media dore ubuzo ukreya iyo mpirisha kuza kuvama ibitego. Na wa isabu karita y'umutuku mu 35. Iyo kipe araza kwibona umusaro. Ekipe. Sada ekipe ari kwibona umusaro. Rutsiro yaragayitse wihishira. None ikindi kintu. Rwamagana yasubagira. Irwamagana. Muri 12. Rwamagana. Ari itoreza. Rwamagana yagira gute. Rwamagana yese yambo. Aka yari nagi. Ya. 26. Eh 26. Nabwo irambuka. Uzi kiri imbere sana neza ariko. Nyine ni irambuka. 26 mugira. Irabura nigire tarani bita affaire itanu. Match zisigaye. Ufite mutije ma janvier. Match zisigaye. Ufite Denis. Zizaburane. Ufite Nsoro. Ntabwo bishoboka rwamagana yambutse kabana atatu imbumbe aho ikipe sanarezi nigiye mu bibazo ah ikipe zamanuka sana zifite 25 zamanuka ni marine na espoir yewe ngo nta ikipe zamanuka mu kipe zitaba yagira ubwatsi ikipe zamanuka ni marine na ikipe bazagira ubwatsi rwose abasha kugira 18 ni nani ngo dushobora kukuza ngo zigite zivamo zigaha umwanya marine none ibyo bintu ibyo ni ibintu bya mbere binse n'umujya munsi bya kivuga agomba kumanuka ikaje hanze ikagereza ikaza ivuga ati ha hantu rwo niyo kuntu bimeze abura amasana abura ari kuzavaya ukiye mvuga ibezo bena amasana izi wowe kusara izi niko riko ibana tangiye kujya kandi yarazamutse nta kite ni nitsi bura rakoreka kugiza ukuri Espoir ni manuka ariko sanarezi nta bakinyi ifite ntago nyine abakinyi ari ifite kiragiye rega bara abakinyi ari ifite byo ari iziritse kugira izamuka asanarezi ifite nde ntabakinyi ifite seri abakinyi yakoreshaga mu cyiciro cya kabiri nta mukinyi yongeyemo uri tipi nibi bifite mu cyambere wese cya kabiri nini cyambere nyine nyine bibeshye ko abakinyi bafite bazaza bagakompeta mu cyiciro cya mbere ariko bakibagiza ko amakipe ugiye guhura nayo yagiye ku isoko kandi abakinyi wari ufite batakaje imbaraga nyinshi mu cya kabiri bashaka ayo manota ubundi banga ry'ikipe yazamutse urayize hitufata urabona nk'ikintu urabona nka Etoile d'Orest ko yari yamanutse usanaza agomba guhita ugura Peter Agbervon na Nkoza ako kanya chukuma ni bari chukuma chukuma udiri wa bugesera cyangwa yitwa nde wa mataka wundi Samson inde Samuel wigiye byata Nkoso Samuel bana bataka babiri sana za ngomba guhita baza ni gato bya ati ya face mobile Nkoso Samuel Peter Agbervon ni mwenza bobo bakamushira pembeni Papa wase ni umukinnyi wowe akaba seke yaje afite izina nyiri Nyagatare ngo yatsinze za Ariatina esize ryari buretse usumubona na wabigwaho nyine ni kwakunda bani tawusere bizamugurutse izamari reba barayifite akanagamo akoreba ariko wabonye Peter Bravo
Arsene, sibyo? Juma urukumva Patrick muzamu wa Kiyovu. Urukumva? Gahita bikoza muri, gahita bikoza muri AS Kigali ugatireri yasa cyangwa mugura. Urukumva? Iyo kipe yabari umuri. Urukumva? Ukajya muri police. Ukagenda ukazana muri police sawazana. Police. Se kuzanya nka John n'ugiza muri ukamugura ukamugura. Eh John ya amakipe akomeye yamo, anga yakomeye yamukoresha. Amakipe ni ikipe yo kugira. Ni yakina nazo. Ni ndibinakubwira. N'ikipe izamutse kabona ikajya muri kabona John na Kawunga. Kaba kabaye. Ibonye nka John na Kawunga na Elias. Ari nka vision. Ah, ari nka vision. Ah, vision kandi vision ifite gahunda ni kanagira mu cyambere abantu baziruka. Ikaba vision nabonye ifite gahunda. Izamara mu gihe se? Eh, nabonye ikaka turaje tubijeho mu kanga. Hanyuma rero ikipe ishaka kuzamuka ikamara ikamara igiye muri shako na hanyuma vision ifite ubwatsi. Ndi kuvuga ivara Olympic ariko na ivara Olympic nta grand. Biradigadiga ntabwo ibyari byo. Ikipe yazamuka igakora kanu. Kipe yazamuka vision y'abantu ntabwo bayikira ifite ifite umuyobozi ufite ubwatsi n'amagaju yakora buriya kuba KMC afite Gasogi haje afite Gorilla haje ngo undi muntu ufite ikipe ku giti nawe ako muri demo ndazo mbizi bari oya ndavuga mu cyambere umunsi wo bita John Birungi yageze mu cyambere my friend yageze mu cyambere ubwo nayo ndamuzi byaba birangiye ndabyibuka twagiye muri Gasogi Day Urazi ko muri Gasogi Day bakwiza amakipe bagiye batera inkunga Gasogi. Yaravuze ati jyewe ntabwo naje mbyiteguye hari binini nabanje kujya amata ariko numvishe ukuntu mwagiye mutera inkunga ikipe ati muri bakuru banjye mu cyiciro cya mbere ati ariko nanjye si kera ndi kubitegura ndaba ndiyo ati ntabwo bihagaze neza miliyoni enye. Ntabwo bihagaze neza miliyoni ntabwo nabiteguye ntabwo nabibaze nabiteguye cyane ariko nanjye miliyoni enye ngizi kandi ubu nijyamaze umupira w'amugura aramutse aje mu cya mbere yatanga akazi nawe buriya bimutera akanwa basi abandi babishoboye kandi barabipeta ibyo muri viziyo niyo bikinira amakipe yo mu cya mbere ndashaka vize mu cyiciro cya mbere nayo ikipima tukareba ariko buriya reka ikibazo amakipe mu Rwanda yageze mu cya mbere reka ibitemaze arayivangavanga abakinnyi kirukana icyo kibazo ugasanga izanye impfube ibanga ya tikoro rero ni iringiri muri ikipe nano yazamutse ni iki kintu gikora nka vize ifite n'abanyarwanda bakiri bato wakongera amerima nkiye cyane ukuramo abakinnyi wenda nka bane cyangwa batanu ubundi ushaka urutirigongo ugomba kuba ufite umunyezamu wa karite ukagira umudefanseri uyobora abandi umediateri hatara n'umwataka umediateri ya mukaseri y'abakina hose uhaye abakina hose n'umwataka mwiza pointi bane du karite w'abakinnyi bane w'abakinnyi bane urikumva uhita ufata umukinnyi mwiza uca kuri karindwi w'umunyamahanga uguruka uca kuri karindwi meze nka cukuma kuri wa Bugesera nubwo yaba je Joaquin amuze wa mukuru ariko Leo nayo nyiri ugize ngo yuko mutoragura kuko azayihenda none se nago uzi uno dura ukina muri Gorilla akina muri Muhanga karindwi niwe wenyine Muhanga arifite muzima sibyo ikipe rero izamutse igafata umukinnyi ukina karindwi umunyamahanga igafata urutirigongo rw'abakinnyi bakuru gara impamvu wenda nkiye kuvuza umunyamahanga ukina umuwinga nuko mu Rwanda abawinga ni bake Agura eh nawe ngo nibaye numukinyi uje mu Rwanda akitwara neza kuri wingi cyangwa iburyo cyangwa ibumoso ahita agaragara ntabwo bimutwara match byi reba ugira match imwe gusa agura ngiye divisions umuntu ahita mfata wa mbere divisions umuntu nyi wa mbere nahita ngura naguze kawunga nagura migi
Afisigano nona kuse wowe. Shako libara. Sumutimu mukuru zo gufasha kipe. Eh vizio kweli. Nisi si kipe yaje mu cyane. So ya. Nese kugira ngo akugira inyine ndimo nakubwira. Kugira ngo gukina mu kipe. Itore gatumbira ikintu kimwe. Zamutse. Wabanze nyumve, wabanze nyumve. Nese kwari muri police ari gukina. Arakina nyine. Akina he? Ntabwo urye ngo umukwere kambe burasa. Nyine si si mikina ya police yanga gicuti. Umukandira kijyaho. Nakareka. Imacereye. Ni imacereye. Arayitera, sibikubwire hano. Arayikirisha na kwijana ahubwo urabure. Umva nkubwire. Kati kati ya burasa. Nkubwire. Amubanda. Saddam vangubwire ikintu kimwe, sibyo? Araba yambaye burasari. Umva nkubwire Saddam. Ari ibintu tuba turi gukina nabyo nyine munsi kandi birakaze. Saddam ibintu birakaze, ibintu mba ndimo ndakubwira ngo mba ndimo ndakubwira. Oya, arayidaka. Reka mbwire ukuntu ibintu bikaze. Saddam, njye ngiye kwemera muvuga izina. Ntitwavuga ngo ari Niyonzima azadufasha mu kipe y'igihugu. Lese nawe ni mukuru. Kaza urashaka ko mbigajya kudefanda izamu rya Reyo. Kuri defanda cyo gukontrola. Urashaka ko mbigajya kudefanda izamu rya Reyo. Eh cyane. Akajya kudefanda izamu rya Reyo. Eh ma Arisoni. Oya. Mbega se wagize ubona ngira. Nuko rero. Umva ndakubwiza. Aho umbyaga ati kimutwe kigejeje mureko. Neza Jean Baptiste Migi nta mukino umwe urabakina gatandatu nk'iyo yakinye. Ariko ntabwo kano kanya pambana na Bambirizi. Bambirizi bamurusha umupira. Ntibamurusha umupira kuko bamurusha imbaraga. Zihese. Ngiyore. Nta mbaraga bamurusha. Jean Baptiste Migi ikintu cya impamvu nubwo yagiye muri vision ni iyingiyi. Abakinnyi bari gukina na Jean Baptiste Migi. Sibyo. Kigero yaba ari player coach. Nini mpamvu ko byari bimeze. Ni player coach kandi n'ikindi kintu. Ntabwo ari player coach gusa. Ni player motivator. Ni umukinnyi w'umuti utanga. Winspira abandi. Yego. Ubwo mu gihe ikipe yagize umusaruro mubi noneho byereka mujya ku mutwe. Of course. Ni umukinnyi mukuru se. Ni umukinnyi mukuru. Ibyo bireka. Ibyo bireka. Ibyo bireka. Ufite mu izamu. Emeri mvuye kure. Nanyo mpamvu nzara. Ufite emeri mvuye kure mu izamu rya vizi. Axe. Umudefanseri hagati umudefanseri umwe mu badefanseri nta kibazo umudefanseri ukamuzana mwiza mukuru wa mukura he ukazamura kaimba sotero ukamuzana ikigali sibyo ukayamuha akaza ugafata mugeneza Jean Baptiste ukamushyira ukambwira ati ni wowe mutima w'ikipe ni wowe kapiteni ni wowe byose agakina kuko yarabonye na lisansi akakubwiye ko ukamubwira uti ngiye kuguha umwataka urukumva urukwi witwa Peter Agbrevor sibyo ngo ya Peter Agbrevor Peter azimusanze akazi i Kigali biroroshye cyane sibyo cyangwa se ukizanira uno watsinze ibitego byinshi muri Moro nawe yazi i Kigali biroroshye nawe yazi i Kigali biroroshye nubwo azana Peter Agbrevor na Moro ukabazanira rimwe sibyo mutoza akabande muvunya kongiriza fisi muvunya utoza vizi akongiriza ndeseninga akongiriza oya asowe akungiriza ryagi akungiriza umutoza bita nsemanze ndo umutoza uza no ufite lisansi ah akungiriza umutoza bita Bisenga Imana Jean juste ata ngo ndabyemera rwose akungiriza umutoza bita itwa Bisenga Imana Jean juste akagenda kigura abakinyi bato nubwo yazanamo na Nova Boyama akaba super sub kumva kaza aje gusimbura agafata Romami Marcel agafata Romami Frank akamukura muri Dega wanazana abasekamana Maxime na Bamedi baricaye ubu bose ukabaza ukabakira mu ikipe kandi ikipe bari umuriro ndakubwiza ukuri ko wakubakira kuri emeri mvuye kure wakubakira kuri muri aka twavuze ko wagura kayumba soteri wakubakira kuri Migi ukubakira ku banyamahanga babiri barimo Peter Agbrevor ubundi ukizana abana bakiri bato n'abasanzwe mu baba bari aho ngaho ukifatira Trezor maze gukora ubukwe mushyira gatatu ndabarasa ndabara ye ara n'uyu munsi wabuga ukifatira ukiziko gukora uyu munsi bwa ndabarasa n'uyu munsi bwa ndabarasa ku tariki ya mbere cyo kubeshya urukumva iyo viziyo urugoro hiye ndabarasa ugafata abakinnyi barimo Pojan ah Pojan yakoroganye na Fizi reka da ubu karabaye bonane janvier karabaye ubizi ko hano ibyaga abantu bigeze ukifatira kongora ukamugumisha urukumva kongora muno kongora yagiye kuri discipline ntabwo wamenye yitwaraho ejo bona rambati ku murongo gutya meze neza cyane narahindutse kongura imyitozo ayikora mu gitondo nimugoroba kandi kipa bahari isaha ni bari saa 9 y'imyitozo saa 8 n'igice bari ku kibuga kongura niturije umwitozo akawukora neza ndukumva ugafata noneho babakinyi babo babataka nyine bahari bafite amegeza beza bari bare bafite umujeme cyane muri action captain wabo muremure nawe muzima rukumva dafite umpetu nawe ukina kabiri nawe mwiza rukumva bafite icyataka cyitwa Agwero mugufi kabiri yawe kimwe witwa Sisinyo eh rukumva ugafata kingamo ngabo ukagenda ubaza n'abana n'inyamirambo ugafata n'umuri jeunesse ugakuramo
Kizatangazwa mu gihe cya vuba imaze guterana kandi yarateranye kuwa kane akoze n'umunsi ntihari n'uyu munsi ngo batumijwe rero ngo umunsi ntihari mpango rero irabiri gukina ugiye gutangira si saa tanu saa yine none se ngiye ikintu nibaza kuki Ferwafa isohora amatangazo ari uko amakuru yacitse yagiye hanze kuki nyine Ferwafa isohora statement ntuze amakuru nyine yamaze kujya hanze kuki nyine batuma doko bajya kuyihigira kandi baba yafite ubwo rero no gusigeza tukamenya ese ni kati bito byabuze arajyayo noneho ese najyayo ko yavuze ko niyo wamurasa atakina adashobora ariko yamara ibintu y'umupira urumva nubango dutereje kumenya ese byabuze arajyayo yamara ibintu y'umupira w'u Rwanda ese byabuze avuze ko niyo wamurasa ntari kurengana Genda bivuze. Imana izikomeze. Murewe mushaka kunyumve nawe cyangwa unyumve neza, mwakoze amakosa mwe bwari murabizi neza ko mwakoze amakosa. Ngo murimo muratekereza ngo izindi match, muri gutekereza ibintu biri preza, mugatekereza fitiri mutazi ko muzanagerayo. Ibyo bintu wewe bibaho. Bari pima na polisi mu kanya muri champion. Ngo tugiye ngo guhura ngo niki niki ngo bigende. Ngo yes. Ngo kina na Rio. Ese winare ni ikipe nari uko yagukanga. Uri ikipe ikomeye kweri. Ako si muri Ferwafa yo n'ikintu mukino kwa gatano kwa kane mukino hari tandu ndacyure kimuje wakize match kwa kane bagaki ubundi se rwo rabona gato ko bigoranye rukumva ko amavubi twa bayo nta mpamvu fana n'umwari bakize match kicucu nta mufana byo bitwaye iki hajya ni ndeza yakira
nubwo biri neza cyane rero nabwo akomera gukira nta mafaranga y'indi kese niba twerekera rero imikino iteganyijwe uyu munsi muri shampiyona y'u Rwanda imikino yose ihari kugira ngo rero tuhave tujya kureba ikijyanye n'abasifuzi uyu munsi rero Sport yakira Police saa 9 ikipe ya Kigali kumwe na Mukura hari ya Ibugesera muri iki kipe ya Marine iza kuri kumwe na Musanze Football Club hari ya rero mu karere ka Rubavu kuri stade Umuganda hanyuma rero ukamenya ko Rurisa Patience nuza gusifura umukino wa Rayon Sport na Police ngo Rurisa Patience bejo bari bamuhaye match rw'amagana na byatajyaho match rw'amagana na Rutsiro barayimwambura hanyuma rero ukamenya ko uwitwa twagira umukiza Abdul Karim nuza kwibura umukino wa Musanze na Marine ngo uwo twagira umukiza aho yanakazi Siyaka narafatwa. Ako Moyiza wateye ubwoba. Moyiza bari hejuru cyane. Ako uwitwa Vanye yagiye ko nakimubona. Vanye se nuzi ko yigeze ya Vanye. Vanye se niyamanuwe mu cyakabiri ngirango. Ubu ngubu cyambere wapi? Sore kama ngira ko tuna mukuna gari seri. Samutaye baga seri rwose kabibona. Tumise ko turi kuri kumwe na Gorilla Games muri gahunda zayo eshatu nkuru nkuru hari bet biri da hari weekend jackpot ndetse bakanagira na Happy Friday serije. Happy Friday n'abantu tubiye ko babaye bayisubitseho gato. Irahari. Happy Friday. Ejo se yari bivuze. Eh. Kubera iki? Chris yatangiye avuga ngo Happy Friday. Tubaze. Ko yavuze ra toye tuzubitseho gato ngo bagiye ngo banze batestinge barebe. Sehereyeho. Aya yaravuze ati nuko kama dupanga uko tugiye gukora ikiganiro tumbwira tuti reka duhere kuri Happy Friday kuko n'uri twamaze kugera kwa gatanu yatubwiye ngo ukira oya irehari ndamuhamagara Chris uze kumuhamagara umubaza ariko Happy irahari wamuhamagara se kano kanya oya dufite Happy Friday bet byiri da ndetse da weekend jackpot ukan jackpot inoti ya 500 yonyine senyisa ku match 10 ibiceri bitanu by'ijana ugashyiraho ibice no no bana bahama equipe meza rwose atsindika umuntu n'icumi mfite njye mfite ikizere cyuko mu kimuri gitari ni kwisa za ruka munazi kwa mbere munazi terura kwa gatanu zatuma ufite umuzi n'abana bahama equipe meza kandi ubwo mu equipe atakipe atangiye gukina nta wajya wapi ugomba kujya mbere uko match bashyizeho ya mbere igomba kuba yarabaye kuko ntiwabona mu match izagenda gushya kandi yarabaye nyirishema David aherereye mu karere ka Muhanga avuga ati Machi ya magaju ni mvanye mu karere ka Nyanza nje kureba ikipe. Avuye Nyanza agiye. Avuye Nyanza aje kureba match ya Muhanga na Namagaju. Nyine bimuhanga ni wabo ariko akore. Ndese Muhanga na Magaju barakina gute nabe. Bizakina ejo. Be araye. Ariko we nyine yaje no kusura ngo famiye mu byeyi. No kuzengeya zenge. Urikumva? Eh. Wewe rwo wambwiye ati yewe. Kati kati ndaba. Ndaba kuri kintu ibereye Muhanga ariko. Nzanwe no kureba ikipe yanjye nihebe AS Muhanga ubundi turo abantu tuyifana bake tuba tufite isuku nta muntu utabizi tuba dutuje ariko banyamuhanga mutwumve muratuba hanyuma bet builder ni amafaranga 200 bishyira kuri konti ya Gorilla Games hanyuma ukaba watega kuri match imwe ugenda uvuga ibintu byinshi biza kuba mu mukino ushaka kuvuga uti wende munsi Manchester City irakina n'ikipe ya Liverpool ukavuga uti ukavuga ibintu byinshi bigenda biri muri uwo mukino ushyira amafaranga 200 hanyuma warangiza bikagenda bizamura ibikobo cyangwa se odds zabyo hanyuma kandi dufite na Happy Friday ni ahantu ufite amafaranga guhera ku 1000 kuzamura bagahita baguha 50% ukahita yiteranyaho ukabetinga muri weekend icyitonderwa nuko odd ugomba kubetingaho ntabwo igomba kuba iri munsi ya 180 rimwe na 180 yego hanyuma rero ku bindi bisobanuro hamagaza 0788383309 ushobora no kwiyandikisha umunsi ukanze kanyeri 8 urwego kurizima mubwiriza cyo kongera kuri washatu akadomo play gorilla games akadomo ko hanyuma kandi icyo inama batugiriye bababwiye ejo nuko gukoresha uburyo bwa website ni bwo bwiza cyane ndo bwiza cyane kubera ko butanga ubusiyo nyinshi cyangwa se uburyo bwinshi wa betting amo kurusha uko waca kuri USSD code hanyuma rero ajya gusoza arababwiye ati
ubutumwa bwa bugenewe abantu bejeje imyaka 18 kabisa. Yasoje abivuga. Ari muri Gorilla Games. Ikindi kandi gahunda ni mu rugero mw'abantu mwe turi muri weekend mu betting kabisa. Eh ni for fun. Ingagari na Gorilla Games. Hanyuma tujye muri basketball rero kuri uyu wa gatandatu gwe kwise saa 12. Muri rendezvous zirano mu Rwanda saa 12. Muri basketball ikipe ya Rege n'ikipe ya APR umuriro. Yenda bandiyo. Ahangaha. Anga umusivira rahagwa. Ari bita mushiki wabo Sandra. Ngahanga Sansa bagamwaneri. Nge ndi nyima y'umuntu. Sandra. Nge ndi nyima y'umuntu bitaramura. Nta kipe nyempfa namuriza yo kundi nyima y'umuntu bitaramura. Si umunsi ndafana gute koko. Nge ndi ramura ngo mbako. Uri ya mwana. Nyimara kumubona muri The Hoops ni imbaraga afite. Nge ndi fanira APR na Rege. Ndafana ndafana APR yose noneho ngende muri Rege mfata mu bake ngende fana umukinyi umwe rukumbi Ramura abagenda Ramura ngenza namutumira zicano hagati yacu tuganirize Ramura mu bwego bwo guteza sport y'abagore sport y'abagore imbere umwana azamutse ndabura Ramura umwana agomba kuzazana no witwa itwa ndo kwa Valence Conference ndo mu igare ni Rere Xaverine abantu babiri bagomba kuzana tuzabaza no Ramura kubera ko ndamura n'umwana re hanyuma ku rutonde amakipe arakurikirana je twarabigarutseho cyane ariko icyo mukangurira mujyeyo amakipe akurikirana imwe igomba kurara yigobota indi Rege na APR mu bagore hano hano Rege wa mbere rayo gumana sisi ndikubwiye hano Rege wa mbere rayo gumana itsinze iragira 10 hano Rege wa mbere rayo gumana iratsinda ngo bivuze ko wowe ushyigikiye Rege yenda yishyiramo Sirege. Ubwo gushaje rutu umunsi nansebye rero. Oya ramura ubwo ntaneza abana mbabarire rwose. Ubwo gushaje rutu umunsi n'imyeshye. Arya ramura indi je yitwa nde? Ramura yitwa kanze ndebe. Ramura ramura yakinaga mu kipe ya The Hoops. Aza kuhava rero ikipe ya Rege imuhashye. Urumva? Kuri ugeze ubu ngubu rero iri ku mwanya wa mbere nkuko bigaragara imaze kwizigama amanota 288 Ramura niwe ndi kureba ngiye ndashaka kumenya izina rya Ramura Ramura uzi ko rincitse ndeba ubwo rero ni gutyo gahunda zifasha abantu baze kuba bariyo urumva hariya muri RDK sibyo se urabuhabaye cyangwa kandi mu ndabona ndabamubaye njewe ndabamubaye ndahava mitamanuka ngi muhanga ejo kubureba match ya yitwa Munezero Ramura Munezero Ramura njewe ejo ndabamubaye ngiye kureba match ya second division ya mali ipi amagaje no hanyuma na second division ahubwo kandi premier division ni iki quarter finals yivanze ina ni premier division ya tuvangi reka rero tuve udufoto twiza cyane Cristiano Ronaldo telefone zikiri imyambi reka tujye mu gihugu cya Tanzania serije bamaze gushyiraho gahunda ya Tanzania Azam Sports Federation Cup no buryo amakipe azahura rero mu gikombe cy'igihugu hanyuma rero iyi mpinduka zabaye mu ruko amakipe ari muri Champions League na Confederation bayashyize kuri match z'inyuma ku itariki 7 ndetse 18 ku munsi wejo Singida Big Stars ya Medi Kagere irabiri kumwe na Mbeya City urumva kuri stade bita Riti hara Singida Big Stars kinira iyitwa Azam FC irakira mu Tibo Sugar kuri Azam Complex hara nyine ku camazi ko bahita Simba iri 18 Simba ku itariki 7 Ihefi irahura n'ibibazo Ihefi iraryubwatsi rwose tariki 8 kuri Azam Complex ikipe ya Young Africans yakira ikipe ya Geita Gold ikipe ya Kivu Sport yagiye kwitoreza bitoreje kuri Malaria kugira ngo bametrize ikibuga cya Sport babonye se wa muhungu wacu umwe mu banyamakuru bitonda muri Sport nde Jean Gilles yagize anniversaire yavutse ku tariki ya mbere ndetse kubeshya ariko n'uburyo yitonda shaka agomba kuvuka kuri uyu munsi ubwo rero ni gutyo gahunda zifasha mu gihugu cya Tanzania reka twinjire mu mikino ya CAF Champions League ariko mbere yuko twinjiramo reka tumwe twumva Rwanda Form ndetse na Nziza View Guest House Rwanda Form Nziza View Guest House yes hanyuma tugaruke mu kanya twinjira muri CAF Champions League imikino yarayibaye amakipe yakubiswe andara kubita
yabyari imiriri ikomeye cyane hari muri CAF Champions League mu ijoro ryakeye imikino irakomeza mu kanya reka twatubwo ubutumwa tugaruka tujyinjira neza muri CAF Champions League Jukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Nziza View ubwiza nyaburanga utasanga handi ahubwo witegeye umurwa mukuru Kigali muri Nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byayo byo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology Nziza View dukorera ku gisozi mu gakinjiro ahateganye neza na Papet Prime School kubindi bisobanuro mwahamagara 0783 2397 00 cyangwa se 0783 3740 40 mwanasura urubuga rwacu ari rwo www.nzizaviewguesthouse.com Nziza View a home away from home ngo korero nziza view guest house ndetse na Rwanda Farm zimaze kuba zitambuka Serge hariya muri nziza view guest house bimeze bite muri weekend nziza view guest house ni kugisoza nyina abantu barabyumva neza bagomba guhita bagenda bakareba ko bakwitwara neza we enjoy ngabana ruhura mu mutwe n'ahantu heza eh akakayaga kugenda ko gusesema ubwo n'ukayaga kari hanza anga umvunaniwe ukaje kugira bitanda cyiza mbonye wumva ufite amavunane massage ubwatsi direct bagahita bagukoraho rikaka ubwo rero cyo kurya cyo kunywa ari munange nje ni munange ikintu kijyanye na sauna chicken legs bazivuze ubu uzi kujya muri ka sauna wavayo cyagiye wicaye gutora kano kayaga uni terekamo ka chicken leg ibari buno ubu chips aho ngaho buguruka abanywa agasembuye urangamo urugushyira mu ka chicken leg bibereye muri ka kayaga noneho uhavaje muri sauna Ewe naga sauna niki niki Amara nziza abantu mutayijya Amara kwitera ivuta ugete bicara muri twa dutebe hajya hejuru mitegeye Abantu mutajya muri mujyi wa Kigali ubureba hano ubureba ina hano mu mujyi wose uhare Bugo rero mujye Hano twabonye ingo ejo bundi Ingo yaje mu mujyi Zira ni ingo zamenyeranye n'abantu Nyina asigaye intare Nazungu zo muri parike Asigaye intare Nimbogo zizaza Hayi mbogo naga amenyera Asubira imbogo yamenyera abantu Hayi abasanzwe imbogo ntarenyera umu ariko intare yashoye yakumenyera eh intare iramenyera ningwe nuko nyine nkuko twayibonye ngwe mu mugisha ako umuntu wayizanye ngwe town kabisa umuntu wazanye biba binabitekereza ata na nyine bisi igira ibyayo iki niki reka twigire muri CAF Champions League kabisa duhere ku ikipe uko zagiye zitsindanwa ku mugoroba ikipe ya Horoya yabwiye Vipers iti wowe utazanongera ubitanyanya Bali ko Vipers ifite ikibazo terekamo igitego no bita Traore ku minota 90 ese Vipers biragenda bite kuri 3 yasezerewe tena ubwo rero nagenda ducanga cangira mu foto tatandukanye apfa gusa kuba ari CAF Champions League mu gihe kari feto biryamye rwose ni sawa tubonye ikipe Viper ako yazize kubura Robert bango yazize kubura Robert no Robert no Simba yatozwa na Simba yo bari bakoze impinduka nyinshi batsindwa itego bitatu kuri kimwe batsindwa ikipe ya Raja Casablanca ariko kibanje mbega igitego cyiza we yatego ni cyiza cyane ubwo rero witwa Jean Otos Bareke onye wita chama Kratus avuga ati mura tangaraza ndabunyuza chama reba no reba ani kiri cyo kiri kuje so ari kureba reba bana reba wowe mbonye ari kiri iki ari kiri yagiye gucisha ba si ho reba wapi we ashaka kureka kaje gucisha hagati yanyu ariko arashaka gucisha hagati y'amaguru y'umuntu wowe ushaka kugira ngo ashaka gucisha hagati yawe ariko arawucisha mu hano hagati cyase nemera abakinyi bakuru ariko yaranyemeje chama Kratus ako aba nago mwemeye mwamba rusaka muze wawa Pascal Ashina muri singi. Ari muri singi. Wondo bakina na gahitwa ndehanje. Umuvie nawe. Nuzo se obita Ochieng. Aracyari. Eh ara. Umunya ko Divoire. Oya umunyakenya. Eh umunyakenya. Ura muvie nago mwembe. Azi azi gukira. Uzikara no uyu uzirika defense ariko. Ariko nyine nago mwe. Ngiye mu ndu de mukine nemera njye muri Tanzania noye.
Chama. Chama Clatus. Ubwo rero bese no kundi Simba ni iki? Abakinyi babaku nimba umukinyi mukuru ugomba kumenya ikintu cyakuzanye. Ariko umukinyi mukuru urareva boko. Boko natanye gusubira inyuma. Ari wabo nyine yaranezerewe. Ikintu kuza kintu wabo. Ubwo rero anga ikipe ya Elmerek yatsimugana Zamare ikibitego 4 kuri 3 ni umukino sifuye na Samu yikunda. Tagize ikintu uvuze. Samu namaje ni Samu bimeze bite match arambaga ati ikipe ya Zamare yitonde. Nubwo yatsinze. Nati nakirimo. Ti biragoye cyane. Uyu mukino n'ikintu aruzi ikipe zose zisi arwizakomeza. Uyu mukino kuno warukomeye rero witwa Zamarekes. Ndani waraja. Uyu ngwe turi kureba nyine Simba wonyo bita Sidon Tibazokiza antibiotic. Ndo afite bakiye. Shamba mubwi. Wowo nyidere ni wore mukuna bameze. Ku myaka 33 na abahanga man ndeba hana bari kureba ibi nantu bana bari kwijyana. Turi kubona hana bari kandi hagakinyaga defenseur kari gusubira inyuma. Kameze kandi ari muri position inaho agiye ku kontrola agatafata ikindi cyerekezo. Ariko gakinyaga. Ariko reba amire. Karenda ku gakinyaga karenda kugwa ye. Urango ari gucunga ikirenge. We urango hangaha Saido aracunga ibirenge by'ura mukinyi muvuma yabo. Asundi ngi se si assist yatanze. Eh. Urango hangaha yacunga ibirenge by'umudefense. Ebe kuna komeye. Urumva? Numumaso. Nyerera gato. Numukino atangiye sasita z'ijoro. Zahani Kigali. Hari sayine hari. Urango we arafata baro. Akareba ibirenge byawe uratambuka ute. Ntareba umubiri wawe. Akongi birekeraga muri yanga. Nukura zigukina. Ejo ne mu kipe cy'ugwara amamagaye abanza hanze. Amaze ameze nk'abiri yaranze gukina ngo usanga ashaka amafaranga menshi. Akabona. Wo bita Kibu Dennis Prosper yaziritse umuntu haravuga ati tujye mu mbaraga. Cyo tangiye niwe nemera. Kratus chota chama. Ngomba rusaka muze wa mavi pass. Hanyuma rero ya match nabwiraga ya muri iyi match kugira ngo umve revo ya makipe Simba bayite amashoti 12 ari managana mu izamu. Mu mashoti 4 Raja yateye mu izamu 3 yagiyemo. Mushotane agana mu izamu atatse njye mu izamu nuba ngo barase igitego kimwe ngo kipo wange kabisa mu gihe Simba yateye amashoti 8 Aisha Manura yateye amashoti 8 abiri the start line pa ya Simba yateye amashoti 8 arimo ni target 2 hajemo igitego kimwe possession barangije Rajenda kwica umuntu 3-2 kuri 3-8 ya Simba ikipe ya Raja kugira ngo verevo yateye passe 5,568 mu gihe Simba ateye passe 358 passe akirasi cyangwa se kwakundwereza umupira ukagera ku muntu ushaka mugenzi wawe Raja yamumeze neza kuba bikoze ku gihe cya 87% mu gihe ikipe ya Simba bwarugero rwa 79 Raja Casablanca bakoze amakosa 18 yabarabu n'ibiburira mu gihe Simba yakoze amakosa 8 ni match yari iryoshye kubera ko ni match yari technique cyane abonetse mu makarita abiri y'umuhondo buri ruhande ikarita imwe offside bose bararirinda inshuro imwe Raja nk'ikipe mu rwego rwo kwataka yateye kuri ne 3 Simba nakona yabonye ari Simba nuko nyine yikarifiye ahubwo reka ndebe imibare ya Vipers oya agomba kuyireba za Vipers ziradushuka ngo zirakakaye Vipers yatsinzwe ibitego bibiri ku busa ibitego bya batsinde ku Stade d'Inversi Mars. Ikipe ya Horo yateye imipira amashoti 10 arimo 3 yaganye mu izamu ibihajemo ibitego bibiri. Niyo ngo Horo yagarase igitego kimwe. Ikipe ya Vipers yateye amashoti 8 atarimo na rimwe rigana mu izamu. Zero shot on target. Possession yarangiye 3-1 ya Horo ya kuri 3-9 ya Vipers ikipe yahora yateye passe 419 kuri passe 257 za Vipers undanga nitubona yuko undi muri passe hano nitubona yuko mu ikipe muri football ki yambe ki ari umutoza umutoza kabisa umutoza ni ufite ibintu byinshi avuze ubundi ni imbere ikipe nubwo twavugana za vizi ni imbere ikipe shaka umutoza hanyuma rero muri passe akirasi
guhana nyine umupira kohereza mugenzi wawe bikaba 100%. Ureba bikoze 74% mu gihe kwa Vipers 3-3. Ikipe ya Vipers yakoze amakosa 22 kwa kuri muri kuhiga muyora abantu. Yakoze amakosa 22 ihabwa imikondo 2 umusivuze yabyihore hangaha. Bavuga ati nundi kumwa mwagayitse. Hanyuma rero ikipe ya Vipers ya Horo yakoze amakosa 18 urumva ko umukino ndo amakosa menshi ubwo umusifuzi ndamwemewe usifuye. Atanga ikarita imwe mu gihe ikipe ya Vipers yaje kwika amatite itera corner enye kuri ebyiri za Horo ya Athletic Club kabisa. Ikipe yari kugayikira Wanja Mukapa wa Benjamin Mukapa Stadium itsindwa n'ikipe ya Simba Sports Club. Hanyuma ni gutse byo byifashe. Hanyuma rero indi match yabaye ni ya Zamalek na El Merrek, ni match nayo yari ikomeye isifuye na Samu Ikunda, ngo ni gutse byo byifashe muri CAF Champions League. Uyu munsi barakina birumvikana Al Ahly na Al Hilal, match ikomeye cyane. Ubundi munsi match rwazatangiye isimbikira imunsi match zatangiye ari simbikira. Eh kuko match kumasa mu Rwanda kuko atangiye saa 7 z'ijoro. Hanyuma rero Al Ahly match ikomeye na Al Hilal Florai Benge agomba kujya kwigaragaza hariya. Al Ahly na Al Hilal hano Al Ahly ratsinze nayo kuri abanyamuri no minsi idakihozaho wa muntu ntabwo igihozo ari kuratsinze ruba muri ritsinda niri muri ritsinda ikipe dore kuri irica umuntu ahubwo. Mamelodi ni ya mbere yamaze kwikarifiye ifite 11, Al Hilal ifite 10, ikipe Al Ahly ifite 7. Urumva nuko bimeze nuvuga ngo Al Ahly ritsinze barasigara bareba nayo iragira 10. Nuvuga ngo Al Ahly kugira ikomeze. Nuvuga ngo iyi match irakomeye ahubwo baze kundebera umusifuzi w'isifuro. Uziko Al Ahly ni itsinda irahita yikarifiye barananganye imyenda y'ibitego bazigama. Yego kandi ugiye gukunda umukino n'umunsi n'umunsi wanyu mu matsinda n'umunsi wanyu. Nuvuga ngo ni match Florai Benge ashobora kwirukana uyu match kuko arahita buri tiki natsindwa match. Hanyuma Al Ahly niyobora nayo ikipe buri tiki imusatsi Al Ahly yajya se yageze finale. Yageze finale itsindwa na Wydad. Uziko ni match ikomeye n'abantu Eto Sport de Garo ufite ubusa. Ima ebaba we Al Hilal ifite ibibazo imbere kwa Al Ahly. Uyu munsi kandi ikipe nuvuga ngo Mamelodi Sundowns yo yamaze nko kurangiza akazi ariko Mamelodi na Tasso kwinjira ubu nuvuga ngo Al Hilal itsinze agira 13 mu gihe yahita yobora itsinda. Nuvuga ngo birasaba ko Mamelodi ishaka inota gusa Mamelodi yari karifiye irasaba gutsinda iranatsinda Koto Sport ifite ubusa aho wabarakubise Al Hilal bitanu bitanu bibiri noneho kwinjira ni ubuntu umufana wese wambaye icyatsi uragura jezi ya Mamelodi winjire stade. Ikipe ya Petro Atletico do Rwanda urumva irakira AS Vita Club saa 12 za Kigali muri ritsinda rero rya mbere A Wydad yari karifi GS Kabiri ifite 10 na Wydad Wydad Casablanca 10 Petro na Vita no gukina ishema ry'igihugu cyangwa ry'ikipe muri rusange kuzo zifitane ubwo no gushaka prime niba itangwa ku makipe atarabonye itike amakipe. Donc izi matches z'amatsinda rero ziko amakipe abashyize agatubutse ati mukubita umuntu ubwo rero ngo byifashe nyuma kandi irakina ejo saa sita irakina zagize irakina Berzidan izi matches zizabara bazi amasaha y'inyuma kugira ngo abayisilamu banze badigere ifutari niyo mpamvu bari kuzishyira mu masaha y'ijoro cyane. Hanyuma rero n'amavu bashyizeho ikipe ya Wydad na Jessica Biral zaba saa sita z'ijoro mu gihe na Esperance de Tunis na Sierra Berzouidad yo muri Algeria hari ari Tunis bizaba ari saa sita z'ijoro. Hanyuma uyu munsi Al Ahly na Al Hilal saa tatu match ikomeye abantu bagomba kureba Mamelodi Sundowns na Koto Sport. Al Ahly na Al Hilal nange match ndayireba sangaye saa tatu katikati iyi match nange ndayireba turaba turi kuva muri basketball turi kuva muri Decathlon nange ndahita nyireba turirebera se hehe noneho turiyeranja nk'abataramu turajya ahandi nyine dusanzwe tuzirebera saa tatu hari abamaze no saa tatu mana ari saa tatu abamaze kuva mu match ya Bayern na Dortmund ya ntabwo ni sawa cyane ni gutyo rero byifashe niyo yandivi yabihari ikomeye. So ngayo nguko rero reka tujye muri Mentz ni muri Afurika ariko iri LinkedIn na Senegal urabizi ko habayeho ka AFCON ya under 23 habaho na CHAN aba bapeti nabigaragaje muri Senegal dore babonye ikipe muri bagiye mu Bufaransa se byari kubura
sinanabikubwiye wo bita Diallo na Kamara Diallo mpito wambaraga numero 9 Pape Diallo na Ramine Kamara Pape Diallo mpito wambaraga 9 Ramine Kamara so MVP uyu nguyu wambaye 18 Messi yavuze ati mutubabarira abanga bareka nkubwiye mubazane nkareka nkubwiye ibiri simyaka ibiri Lille na Zanise ziraba zirikubwiye ibiri Premier abone basadye mane bejo hazaza Nye murango ngo mutegura ngo akiriwe. Bafite umukapiteni nemera kina muri Morandi hehe. Nemera ariko bya bindi byuzuye. Banajyanye byo kubeshya beshya. Bonye umusaruro wa cyane. Ments. Ese ni cyane? He. Ni na fko ni 20. Ni 20. Ese ni cyane? Na cyane. Na cyarimo wa cyane. Harimo cyane? Wa cyane ni ngo Diallo. Ikinye cyane. Ako na kina 20. Yego byose yate. He. Ah, bana barakamutse. Bayi ntoki zabo kunuza imene. Eh, umwitozo barako. Sasa uhita ubabona aho. Ajya ngo bavukana na Ganage. Bagira ngo rwose si bakwa kwa kuri bari na mane. Reka tujye muri mu Bwongereza uhitwa Arteta. Mikel Arteta kabisa ku munsi wejo yabaye manager of match kabisa inshuro ya kangahe? Ya kane. Ya kane muri uno mwaka w'imikino Serge agira icyo uvuga kuri Arteta kuko ni inshuti yawe magara. Umutoza. Oya, sinzi niba ni inshuti yanjye magara. Ni umutoza. Ikintu cya mbere arimo ararusha aba batoza bose mu gihugu cy'Ubwongereza. Uyu mutoza ikintu cy'abari ko ashuno mutoza wungirije bari kumwe. Mhm. Mutoza nyine umwungirije. As the Premier League kuko yatoje muri Everton Arsenal Arteta kina muri Everton. Mhm. Urumva ikintu? Ikindi kintu Arteta ari kurusha aba bantu amaze igihe muri Premier League. Mhm. Kandi noneho kumara igihe muri Premier League ikipe zose yacagamo yabaga ari captain. Mhm. Ayivamo ahura n'umwe mu batoza bazi neza igikombe cyaricyo. Agize amahirwe Arteta ibikombe arabitwara amenya ngo gutwara igikombe ni gute amenya ngo mbese umukino wundi mukino gute unduravaho unurajyaho gute ibyo byose yamaze kwimenya kubera Pep Guardiola azana umutoza wungirije sibyo noneho mu kwifashisha mu kugura abakinnyi bamwe mu bakinnyi baramufasha muri kino gihe na bakinnyi navuga ko bari gutinyuka n'icya mbere afite abakinnyi bazi abakuru muri bo ni bakuru koko bazi icyo bagomba gukora ariko none abato muri bo sha Premier League amaze kuyimenyera zicego Premier League ni Granit Zak Premier League ni Ben White Premier League ni ayimaze imigiye uko akene muri Brighton Hove Albion ukumva Bukayo Saka ni mwaka wa kane niba atari wa gatatu ari muri Premier League ukumva Gabriel Martinelli yatinyutse. Icyo kintu kiri kiruze gutuma Arteta rero nibira batangaza n'uko akana gutu agitwaye. Ariko ikintu gitangaje muri kino gihembo rakize. Mu mezi arindwi. Mhm. Bamaze gutanga bya mezi arindwi. Uko bamaze amezi 8 bakina ariko kwa 11 kwa 12 byabaye igihembo kimwe kubera igikombe cyiza. Mu mezi arindwi ibihembo bamaze gutanga n'abatoza batatu bamaze kubitwara. Urumva icyo kintu? Mu mezi arindwi. N'abatoza batatu bamaze gukora ibihembo Arteta bine Ten Hag bibiri na Eduardo muri Newcastle wa Newcastle United kabisa amakipe kimwe Guardiola nakina afite Guardiola azakubitwe n'inkoni nyinshi Pep Guardiola se wagize ngo Haaland we ntafite icya mbere Haaland ntafite icya mbere cyo mu kwa munani hanyuma kandi ni Arteta wagitwaye mu cyiciro cy'abatoza ariko witwa Bukayo Saka nawe Ese avuga ati mu bakinnyi nanjye ngomba kucyeguka n'icyo kwezi kwa gatatu. Uyu muzere nubwo avangaza umupira n'u Rwanda. Enserite Bukayo. Nubwo avangaza umupira n'u Rwanda. Kanze nkurebere imibare ye yamuranze muri uku kwezi kwa gatatu. Uru kwezi yatsinze ibitego bitatu atanga assist ebyiri. Bukayo we ntacyo muvuga nk'umuhungu wawe. Bukayo saka no mupeti icyo namukundiye kandi n'abantu bose nshobora kwivuga bakabyumva nta gusubira inyuma kwe guhari. Umunsi ku munsi arakana kuyongera kuri we. Igihembo n'u Rwanda gitwaye ariko kugira ngo ubyemere ushobora no kubona atwaye ikindi kandi habura amezi abiri ni umupeti ufite imyota yo kugicaka kugira ibyo amenya kandi bihari ko bizi noneho nibyo ubona urabona bizi ariko nuko agifite imyota yo kugira ibyo amenya ikindi ni umupeti ugira ishyaka utava ku izina kandi noneho uri Bukayo Saka kuko ufite abakinnyi nka bariya ese ko no mu Bwongereza ateye ubwoba
Ikipe y'igihugu. Kipe y'igihugu n'umuntu zose ameze nabi aragenda sibyo reba Vinicius aragenda ahantu hose sibyo reba Mbappe ahubwo ikintu duri kintu mana sindi kuyangira nkubwo se rwongo harandi yaravunitse twari kuvuga harandi umukino ukurikira zawe ukintu uretse uyu niwe atari buki ahakurikira zawe uki Bukayo ari gushaka kumwimana Bukayo muri ku kwezi kwa gatatu yakoze pasa kirasi 91 ivanga imipira yatanze kagira ku bana shaka 91 yateye amashuti 88 atanga pasi 85 urumva akora dribble 89 mu buryo buri defensif imipira ya defense 70 amadiweri 72 yaganye yatsinze nyine yaciyemo kwa byifuzaga hanyuma kandi witwa Aaron Ramsdale yabaye best save wafashe save wakoze ama save afatika kabisa hanyuma witwa Johnny ako ikipe personnel imwe yabitwara Johnny wa Wolves niwe watsinze igitego cyiza cyane rwose ari ibintu muzamu yarazubaye ahita bumurenza kabisa ko kanya kabisa nimba uzi igitego Arsenal yatsinzwe na n'ikipe yabakuyemo ni Celtic duranye kwereka icyo gitego narakibonye yana yaramucunze rwose narakibonye rwose goal of the month kapira aragafata ko muzamu agahaye n'umutwe direct rwose nta no kuba ndafunga bar ni gucyo rero byari byifashe mu bitangwa ry'ibihembo by'ukwezi kwa gatatu hari ni direct ni ruzungu mbere ntawo tunjira mu kwezi bataraguye ibyaha ni direct kugira ngo ninjire mu kundi mu gihe rero spere gutanga kwa kabiri turi mu kwa gatatu difference nyine biteye ubwoba hanyuma rero reka nkubwire ko uyu munsi champion y'abongereza irakomeza fixtures uyu munsi ziri out kuko amakipe agomba kwisura uyu munsi muri shampiyona ye y'abaki yabongereza yama rira y'abakifana batandukanye uyu munsi muri Premier League ikipe ya Manchester City na Liverpool baraba batana mu mitwe na amakipe yombi asanzwe atari ku rwego rumwe nava ku rutonde ni Manchester City iri guhiga Arsenal ariko kandi kaba Liverpool nari guhiga uburyo yakipozisiyona neza muri Premier League ni match ubona ute Muzeserije rero uyu munsi Liverpool ishobora gukora gashya impamvu ishobora kuzakora gashya ni Man City iyo idafite Haaland kugira bigende neza biragorana ikindi kandi ni Man City Pep Guardiola mwene ariko none Haaland amaze igihe atadata hari igihe yamaze atigaragaza kandi Manchester City yakinaga niyo mpamvu ugiye kubwira impamvu Haaland atari gutsinda ni Pep Guardiola utari murabanzamo Kevin De Bruyne kandi turabizi ko ari moteri ya ekipe ntabwo bari kumvikana muri iyi minsi urumva rero nimba udafite uramutse atabonetse atabanjemo KDB ntaba afite Erling Braut Haaland ni ibintu bishobora kuza kugora uyu mutoza kandi ikindi kintu ni Jurgen Klopp ushobora amakipe makuru cyane rwose atsinzwe na Leeds za Palace zimukubite za Wolves zimunwe za ariko urazuri man ya kumene urazuri man sita kwice urazuri Arsenal n'ucunga naba kurye kamwe kabirangire kandi kiza cya Pep iyo gutsinze cyambe shabe na bine bya na birindwi byajya mu huko man babayigi yarakomeza kwataka ni Pep rero ushobora kuza guhura n'ibibazo Manchester City versus Liverpool kanari Press for gatatu kabisa hariya Etihad Stadium ngo ni match tuza kureba saa saba n'igice kanari Press for gatatu kabisa mu rwego na English Premier League kabisa ubwo rero ni guca gahunda zifashe hanyuma kandi ikipe ya Arsenal kuri uyu munsi 29 wa shampiyona iraba inigana n'ikipe ya Leeds United Arsenal irahava
irahava ndizi ko nayo ari ko byagenda kose kari umugozi yego narasa badushira gahunda yose imikino itagaje umunsi kugira ngo abantu bagende banayinota bazi nuko babapanga gahunda zabo Arsenal inyuma gato izo ni matches za zikomakomeza iri hijya hino ku isi tugarura inyuma kuri Premier League kabisa hanyuma rero ikipe ya Arsenal niyo turi ho serije yes aho ngaho kabisa ndakwemeye impamvu wena Arsenal yego ntabwo ifite William Saliba nifite n'inuma zigiye mu mvune biravuga ko ni abaki itagifite bari kugenda bavuga na Tomiyasu Ikigero cyo gutsinda kuri win probability ya Arsenal ni 76 kunganya 15 Leeds gutsinda ni 9 match ibanza Arsenal yari yatsinze Leeds igitego kimwe ku busa hanyuma match igeze kubuza mu kwa gatanu 2022 ikipe ya Leeds Arsenal yatsinze Leeds ibitego biri kuri kimwe match yabahuje mu gitaki 18 z'ukwa 12 mwaka 2021 kipe Arsenal yatsinze Leeds ibitego bine kuri kimwe hanyuma rero match yabahuje tariki 26 z'ukwa 2021 muri English Football League ubundi kuri tute competition confondi ikipe Arsenal yatsinze Leeds ibitego biri ku busa hanyuma kandi tariki 14 z'ukwa kabiri kuri Saint Valentin 2021 ikipe Arsenal yatsinze ikipe ya Leeds ibitego bine kuri 2 kigaragara cyo no ku mikino 1 2 3 4 3 imikino 5 ikipe ya Leeds ntirakora muri Arsenal harimo rero injury and suspension Kielitsiere ni umudefenseri w'ikipe ya Arsenal afite calf chain injury ubwo rero yagize kwitariki azagaruka kwitariki 2 ku munsi wa jenoga zatangira imyitozo ubwo rero ntahari witwa Thomas Partey yararwaye aragaruka kwitariki 2 Takehiro Tomiyasu afite imvune return date unknown nazabanga baramije azagarukira hari witwa William Saliba afite arakobara umugongo ijya azagarukira ntago kizwi Eddie Kentia nawe afite ankle foot injury cyangwa se akabumba marika yuko afite ikibazo ijya azagarukira n'ikiramenyekana hakaza rero Elnini Mohamed Elnini rero akaba afite imvune yo mwivi kabisa sayo Thomas Partey nago mu missinga kugira ngo zire kuri indi match Thomas Partey ntago mu missing uyu munsi. Asho hajya harya naho hari. Ye yafite ikibazo. Dufite Jorginho na kibazo. No muramweme. Si musimbura. Musimbura mwiza Thomas Partey. Uyu munsi. Se Jorginho ku match ya Leeds nabo twavuga ngo mugiye kumusingiza. Ah Jorginho ku match ya Leeds nti byabibazo. Aya nawe ndingiza rwose ibintu biryoye. Reka da. Ubu none mwamwemeye. Kandi tumwemera. Arabusanse de Thomas Teye Partey. Mwese twabuzwe n'iki kumwemera kandi yaraje mu ikipe. Ese umukinyaza mu ikipe n'umwemera. Hanyuma ikipe ya Bournemouth irabe yakira ikipe ya FC Bournemouth ku isaha y'isaha 10 Brighton yakira Brentford, ikipe ya Crystal Palace yakira Leicester, ikipe ya Nottingham Forest irabona yo idingi sahariya ivuga iti bimeze bita bitwa ba Serge Aurier. Baraba bahiga higa tatu. Barayabona bafite umutoza mu bafite umuzamu mwiza. Hanyuma manchika kayi rero sako. Bafite umuzamu mwiza ikipe barayabona. Hanyuma rero ikipe ya Chelsea iraza gufungira izindi zose ku isaha ya saa 12 n'igice yacyo ikipe ya Aston Villa. Chelsea iraza gufatira. Yatsinda nayo. Urayize? Cyane. Muri bet builder dutereka. Kuri Chelsea? Bet builder Chelsea sinashobora kuyivuga. Usiratsinda. Urishuwa neza cyane. Irakubita umuntu. Cyane mfasha. Chelsea. Icyo bita ruzungu. Se ko utavuga ejo ko Man izakina na Newcastle. Shani ni hawo kwa mbere. Mashe ze. Ndiko kwizakina. Ndiko kwa mbere kandi ejo zizaba. Ntuzavuga kwa mbere. Na cyo ndiko tuvuga byibuzini. Newcastle zakina na Man. Sha. Arrestez Maxime. Sha. Hanyuma rero reka turebe hirya no hino ku isi imikino ikomakomeye igiye ihari Ferdinand tuzanane gahunda y'imikino ikakaye ku isi igiye ikomeye hari amaderibi akomeye cyane hari nka derbi ya Marseille na Montpellier hari nka derbi
ikakaye ya Bayern Munich. Bayern Munich Sadio Mane agamugaragara. Reka duhere vendredi ejo. Ejo babaye match. Marseille na Montpellier. Kandi muri best bridge rimo, sibyo? Muri weekend jackpot. Muri weekend jackpot, sorry. Eh. Urumva? Iyo derby na Montpellier se baranganyisha kimwe kimwe. Ah, go muri jackpot go barabyibutse bataramu ku ewashyiramo yese hano byashoboka. Ah, ubwo shyiramo kwinjiza. Bati bazanganya. Kwinjiza. Kuvuga ati bazanganya biciye mu kumena bitego. Bamwita Mathieu Guendouzi. Kinisigaye nemera cyane. Nordin. Nubatsinze ibitego ku mpande zombi. Kuri Stade Vélodrome. Mutaramu wacu nagaragaruka. Ki? Uwita Eric Bertrand Bailey. Rapi, kuva se yateze ibibazo. Ikipe ya Marseille ifite Branco, ifite Kolasinac, hakaza Gigo, hakaza Gijo, hakaza Longe, hakaza Kroos, Mateo Guendouzi, Veletout, hakaza Tavares, Nuno Tavares, hakaza Marino Vizcaya, hakaza Sanchez, Alex Sanchez, birumvikana, ndetse na Oliveira. Niyo bavuze Alex Sanchez ndatungurwa cyane rwose. Ikipe ya Montpellier ifite Lenconte, ifite Julien, ifite Sako, ifite Kouyaté, ifite Idrissa Sylla, ikaza Rero, ikaza Chotal, ikatisha batatu, batatu bahagati bari nka playmakers. Sinyekane kabiri gatatu. Nordin, Savanier, Kazli ndetse Wabi Kazri ndetse na Wahi. Urumva? Eri Wahi. Kipe rwose kuza witwa Mbemba wa mwana wanjye yagiye mu shamwe muri Marseille bamwita Kabole Eric Bertrand Bailey yaragarutse. Yarari kuri bench. Dimitri Payet yinjiye mu kibuga witwa Issa Kabole munezenya Manchester City musore kina Burkina Faso yinjiye mu kibuga yinjira mu kibuga witwa Mbemba ngiye ku ruhande rw'ikipe ya hanyuma ikipe ya Montpellier babwire iyi gahunda y'imikino yose hari imikino ku gatanu umukino tuvuyeho gatanu yababwire ya samedi n'iya dimanche hanyuma tu imikino iza kuba samedi ni ikipe ya Manchester City nkuko nari ndimo ndatuma turababwira Manchester City cyane ikipe ya Liverpool mu kanya ku isaha ya 7 n'igice mu mukino n'umundo muri English Premier League navuga ko ari n'umukino w'umunsi muri English Premier League impamvu bashyizeho ikipe ya Arsenal n'ikipe ya Leeds n'ikipe iyoboye urutonde rw'agateganyo rwa shampiyona muri English Premier League ikipe rero ya Arsenal aza kuba yakira ikipe ya Leeds kuri Stade Emirates Stadium umukino ukomeye cyane ubuze kubera kuri Allianz Arena ni umukino urubuze kuba uno munsi urubuze guza ikipe ya Bayern Munich aza gukina n'ikipe ya Borussia Dortmund ikipe navuga ko umusore Jody Bellingham n'umusore Jamal Musiala niwe bakinnyi mufite bwo kuza kureba tuvuga ko ari iki ikibuga abakinnyi bane ikipe y'Ubwongereza by the way ikipe ya FC Barcelone iyo burutse no gategana rwa shampiyona muri La Liga Santander irakina n'umunsi ku isaha ya 3 iraza gukina n'ikipe ya RC mu gihe kandi ikipe ya Rennes iraza gukina n'ikipe ya Lens ku isaha ya 3 nayo ubwo ni muri Ligue 1 muri La Liga Santander ku munsi w'ejo ku isaha ya 10 umukino wakomeye ku isaha ya 10:15 ikipe ya Real Madrid papa wa UEFA Champions League papa wa UEFA Champions League araza kuba ari gukina n'ikipe ya Valladolid Newcastle na Man U biraza kuba byigaragura ku munsi w'ejo ikipe ya Fenerbahce yakira ikipe ya Besiktas ku cyumweru ikipe ya Paris Saint-Germain yakira Lyon mu gihe Napoli yakira AC Milan ikipe ya Manchester United niyo randevu hari ku cyumweru izaba yagiye kwa Newcastle Manchester izavayo yemye izatsinda ibitego byinshi mujye muri bet byiza mujye muri jackpot mushyireho numva ndi kureba match ya Magaju na Muhanga barakona gafixtures kuno gasa neza muri telefone rareba nanye naba postinze umunani keza cyane banyemeje Programme les affiches du weekend. Programme les affiches du weekend.
hari ya match y'abanyarwanda baba muri Finland baraye bakiki nageze bite rero numugoro niyo mpamvu rero ngiye guhamagara umwe muri bo urumva ambwire byageze arakwita baze allo allo waramutse neza bwana ngaririke waramutse neza umeze mute nsawa uraho rwose hano I Kigali mu Rwanda ego aho ngaho se I Finland mu mugi ubwo muri mu mugi witwa gute ubu ngubu umugi wa Helsinki Helsinki se sika pali ya Finland ubwo twari tuguhamagaye nk'umwe mu bakinyi b'abanyarwanda baba mu ikipe ya Rwanda in Finland cyangwa se abanyarwanda baba muri Finland mwaraye mu kinyi bo muri Karasa mwaraye mu kinyi na Algeria atangira utwibwira unatubwira abadukurikiye hirya no hino ku isi unatubwire iyo match uko byagenze ni match rero Ronaldo bategereje turabona n'abafana bari bari bitabiriye muri stade bahari hanyuma udukomereje tubwire ko match yagenze n'ikigiye gukurikira ku kinyi abanyarwanda banga muri Finland yego ambe nambe mbanje gusuhuza abanyarwanda dukurikiye amazina yanjye ni Bise ndumwe mu bakinnyi ba RCFF ikipe y'abanyarwanda ikina hano muri Finland ejo twagize umukino utari woroshye ni umukino kabisa utari woroshye kimwe cya kane aho hagati y'imwe mu ikipe imwe yagombaga gusezererwa ntabwo byari byoroshye umukino warangiye bitatu biza kutujyana mu mapenalti amapenalti twaje gutera amapenalti arindwi ku munani Algeria yaje kwegukana amapenalti umunani twe dusinda amapenalti arindwi mu by'ukuri twaragerageje uko byari bishoboka byose ku bwanjye nta mukinnyi nanenga kuko abakinnyi bose bakoresheje imbaraga zose n'amabwiriza bari bahawe mbere yuko binjira mu kibuga buri mukinnyi wese yagize uko icyo bita kwitanga nk'icyo navuga yaritanze mbese bishoboka umukinnyi wese hari akabisa kugera ku muzamu yaritanze gusa nk'uko twese tubizi ko na babiri bajya ku mwanya wa mbere haje kubonekamo nyine abakomeza Algeria idusezera kuri penalti umunani yadutsinze tubatsinda zirindwi yego hanyuma ubwo harakurikiraho iki murategereza sezitaha cyangwa murakomeza donc biraza kugenda ubu niba ntibeshya neza shampiyona izakurikira ni international cup baracyari kubitegura ntawe ntabwo tutabigeraho information zihagije gusa bagiye mo kubitegura gusa amakuru mfite nuko ariyo competition ishobora kuzakurikira gusa imyitozo irakomeje mbere y'uko iyo competition itangira n'ibiki hanyuma nk'abantu muba mwarahuriye mu gihugu runaka mwaragiye mu bihe bitandukanye mugahura mugakina ni akahe gaciro donc mubifata mubiha akahe gaciro kuba mwaragiye mu gihugu tuvuga urugero mugahura mu gihugu kinini nka kuriya mukagenda muhura mugahurira muri jezi imwe mugakora ikipe mwiyoruganije nta rindi tegeko ribayeho ni ibintu muha agaciro ki muri rusange ewana tubiha agaciro gakomeye cyane kuko ubu ngubu biba byararenze urwego rw'ubushuti tukaba nk'umuryango kuba duturuka ahantu hatandukanye mu bice bitandukanye by'u Rwanda gusa tukaza tugahurira hano twambaye umwenda umwe tuma duhagarira igihugu cyacu ni ibintu duha agaciro cyane niyo mpamvu buri wese niyo akina yitanga kuko aba azi ko arimo kwitangira igihugu cye kandi ni ibintu biba bidushimisha natwe iyo turi kubikina hanyuma nk'iyi myenda muba mwambaye ni jezi ubona ko ari ziri kuri gahunda amasogisi y'umuhondo umupira w'umuhondo n'amakabutura y'ubururu ni imyenda muba mwarahawe na ambasade cyangwa donc ubushobozi mu bukura bwo kugira ngo mugure yego abantu muri Burayi muba mufite amafaranga menshi ariko ntago ari menshi aho ngaho kubera ko donc n'ubundi usanga amafaranga agira agaciro bitewe n'igihugu arimo icyo gihe murahita yibaza se ibikoresho mubikura hehe ko umuntu nyine aribaza ko ni imyenda ubona ifite design nyine nk'imyenda y'ikipe y'igihugu donc ubushobozi mu kure mufite abaterankunga bimeze bite ubu dufite umuterankunga
muri Finland nawe akorana mu mujyi wa Helsinki yitwa nawe duteye inkunga adusakira jeze yego yitwa John ariko azwi ku izina rya John Sophie akora ibintu by'amakawa kugeza ubu rero inkunga ni ya jeze dufite yavuye kuri we adutera inkunga yayo ma jeze ni nayo dukoresha twakoresheje muri shampiyona ingi tuvuyemo kugeza ubu niyo muterankunga dufite kandi turamushimira cyane byimazeyo kabisa yaradufashije yaradufashije byatari hanyuma nk'abakinnyi mwese mu mujyi umwe cyangwa harimo mbonye muri penalty zimwe mu zinji harimo n'iya Karera Hasani nawe abaho ngaho katikati mu mujyi cyangwa hari n'ababa hirya no hino ntabwo twese duteye mu mujyi harimo abagenda bava hirya no hino gusa nk'uko natangiye mbikubwira icyo gikorwa cyo kwitanya kumva ko ugiye gukinira igihugu cyawe cyangwa se ugiye guhagarara igihugu cyawe niyo mpamvu bituma yigomwa umwanya we akaba afite ibindi bintu yakoramo akigomwa umwanya we akaza agakina hanyuma niba nta jambo tukuniganye ugira ubutumwa ugenera abanyarwanda ndetse baba bari hano mu Rwanda hari abantu agiye tuvugana umuntu akatubwira ati umuntu ndamuzi rwose ati yakiniraga ahangaha ntiyajyaga mubonanga hari n'abanyarwanda bari aho ngaho bapfukiye baciye kuri Star Times cyangwa se Canal Plus ndetse na social media platforms zacu gira ubutumwa bagendera hanyuma dusoze na gahunda y'umunsi ubwo tuzatereza n'imarushanwa muzakina Mr. Okay nta kibazo ubutumwa rero nagenera abanyarwanda cyane cyane by'umwihariko abafana badukunze kubera iyi kipe kuko twungutse abafana benshi kuva ikipe yatangira ikipe igiye kumara amezi icyenda ariko urebye abafana twungutse n'abafana benshi cyane n'abafana benshi cyane mu by'ukuri insinzi nubwo tutayigezeho ariko urebye ukuntu twatangiye naho twagarukiye ku munsi w'ejo mu by'ukuri ikipe itangiye imaze amezi icyenda kuva aho batangire rero bagarukiye mu by'ukuri njyewe mbona ari ikintu gikomeye cyane kuko shampiyona yatangiye tutari tuyiteguye izi ngizi rero zizaza kuko tuzaba tuziteguye tuzaba tuzi ibyo tugomba gukora ukamenya ko iyi etapu ugezeho imbaraga wakoreshaga iyi etapu izakurikiraho ugomba kuzikuba kabiri rero njye nkaba mpamya nashidikanya ko shampiyona yindi cyangwa se ayandi marushanwa tuzitabira igikombe kigomba gutaha muri CFF kandi ndashimira cyane cyane abayobozi ba CFF ndashimira cyane kapitene ndashimira na nyakubahwa ambasaderi Diana Gashumba kuko support yaba ari support iturutse mu buyobozi hejuru twarayibonye yatwetse ko dushyigikiye ari mu bantu ba mbere bishimiye ikipe ngira uzuka turi inyuma atwereka dusura n'abandi bayobozi bandi bajya bamwungirije bajya badusura mu myitozo turaganira batwereka ko batwishimye kandi badupotinga cyane mbese ni ibintu twishimye cyane ndashimira n'abafana ejo bitanze ejo twabonye abafana stade iruzura kabisa twabonye abafana byatari nabo ndabashimira byimazeyo urakoze cyane Brice okay urakoze cyane kandi namwe mu gihugu asatsana wumvise rero ubita Brice kabisa mu Nyarwanda baba hariya mu gihugu cya Finland Eric ikipe yarayoboye ikipe ye yageze kimwe yagarukiye kimwe cya kane ntabwo batagize kumva bazanategura n'ibindi byose ni mu rugendo nuvuga ngo abageze kimwe cya kabiri team Ghana yatsinze Nigeria bibiri ku bitatu bibiri team Algeria n'u Rwanda bitatu bitatu penalty 8 za team Algeria kuri 7 za team Rwanda hari ikindi kubibona idarapo ry'u Rwanda riri hariya rihanganye na Algeria igihugu gikomeye cyane ni sawa cyane rwose nange ndabona ibi bintu ubutaha Eric Daya baza ko azi ibintu bya streaming yazayishyize hanyuma reka bazayishyire kuri live streaming tuyitwirebera hanyuma rero reka mbabwire ko ku munsi w'ejo witwa Herve Renard nyuma yo guhabwa akazi ko gutoza ikipe y'igihugu y'Abafaransa y'abagore yarerekanwe kabisa anaganira n'abanyamakuru aravuga ati jyewe ikinzanye hano mu masezerano y'umwaka umwe w'imyaka ibiri bamuhaye ati tuzakina imikino y'igikombe cy'isi dukina na Jeux Olympiques ati ibyo byose ndabiterura arabite ha yo ndamutinya arabiterura
ubwo rese agarura abakinyi barimo Wendy Renard kapiteni yahise amugarura iri yari taririnze aravuga ati vayo urajyahe ko ntigukeneye ko tugikeneye amerika twibotanga tujye muri NBA ko Renard twagiye tumugarukaho cyane ubwo muri press conference katikata avuga ati nje gutwara ibikombe muri NBA NBA bashinye imikino ubwatsi ejo bashinye match byiri umunsi bakinye match nyinshi cyane ikipe ya Philadelphia yatsinze ikipe ya Toronto Raptors amanota 117-110 ikipe ya Indiana Pacers yatsinze Oklahoma City Thunder 121-117 ikipe ya Boston Celtics itsinda Utah Jazz 122-118 ikipe ya Brooklyn Nets yatsinze Atlanta Hawks 124-117 ikipe ya Memphis Grizzlies itsinda Los Angeles Clippers 118-118 ikipe ya Portland Trail Blazers yatsinzwe n'ikipe ya Sacramento Kings 118-118 ya Portland Trail Blazers ikipe ya Phoenix Suns yatsinze Denver Nuggets 113-93 ikipe ya Charlotte Hornets itsindwa na Chicago Bulls 121 ya Chicago ku 91 ya Charlotte Washington Wizards itsindwa na Orlando Magic 113 ya Orlando ku 109 ya Washington Cleveland Cavaliers yatsindwa na New York Knicks 133 ya New York ku 113 ya Cleveland Cavaliers ikipe ya Houston Rockets yatsindaga Detroit Pistons 121-115 mu gihe Minnesota Timberwolves yatsindwaga na Los Angeles Lakers 123 ya Los Angeles ku 111 ya Minnesota Timberwolves Golden State Warriors ya Stephen Curry amubona kabisa kabisa maestro Stephen Curry batsinze ikipe ya San Antonio Spurs 133 ku manota 115 Serge NBA habaye imikino myinshi ariko ndavuga ngomba kwikabukira abantu bakamenya what's going on reka rero mbashimire cyane nsiga mu butumwa bwa Nobilis Matera de Dodoma ndetse na Canal Plus hanyuma izindi gahunda za BTN zikomeze Serge wakoze cyane nshimire na Muzehe Ferdinand hadi Ferdinand yitwa nde ntabwo ndyibuka ntabwo uzi izina rya Feridi kandi nuko ntaryibuka ariko ndarizi ntabwo nasohoka ngana n'imenyero n'ibishoboka ngiye kujya ntibibaho yitwa Ferdinand byabuze eni n'ubirimo yitwa byabuze Ferdinand ya second cyangwa yitwa irakoze oya eni ari ngiye ndasohokamo hano mumenye izina ryinini nimenye sisohoka ndimo arasha simbizi simbo no nayo mvuze ngo ndaryibagiye ko ntabwo mbizi pe byakujabutse uwo bita Ferdinand yitwa ekada ndavano ndasoka oya ndajya muri system ndamufatisha kandi najya gufashisha Ferdinand kuko umuntu ari menye kuvuga ngo ni Ferdinand buri gihe kwa ba Ferdinand ni benshi yitwa yitwa emeza umubare ajya mbona amafaranga ajya kuri Ferdinand Tuyisenge Tuyisenge Ferdinand tumwibukira kuri Jacques Tuyisenge sibyo ngo emeza umubare w'amafaranga ajya kuri 00 n'iki n'iki Ferdinand Tuyisenge nyine gishyiraho ntibibaho ubwo reka tumushimire Ferdinand Tuyisenge kabisa twe tuzasubire ku wa mbere ariko incamake cyo mu makuru yaba saa sita ndetse na saa tatu zigomba kuba zihari n'itegeko runaka mwakoze cyane kudukurikira ngo tuzahure ku munsi wo ku wa mbere dushimira n'abanyarwanda bari muri Finland barimo Eric Dayan ndetse na Muze Bruce bavuga bati rero twaratsinzwe ariko ati twaragerageje niko twanganaga kandi kugira kimwe cya kane it's not bad so reka rero tubashimire Imana ikomeze ibahe umugisha Inyango nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis guta gin nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis guta gin na sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries aho iwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 3983 cyangwa 0789 7141 46